ntago uzishimira championa itangira muzu uzatwara igikombe. It is very boring. Nabakinye ntezo ko bitabushimisha n'abafana ubwabo mukwiye kuvuga muti this is too much. Birakeneye yuko tuzana challenge extraordinary. Gereza bayigura hano ku muhima abarekeramye ngo igiye he nabari bari hanze ya gereza. Kintu cyose kitwa impindura matwara. Cyose iyo kiva kikagera kiragora. Mugenzi wanjye Kabendera Shinani reka ababwire uka mwiza uri hano kuri stade Amahoro. Sana sana Kalinda ni ilibidi walau kukutana au kustoa timu tano kabla nta mwatagize ngora hano mu Rwanda nawe wanga mu mapadiri rero noneho natangiye kujya ntera umupira wa kabucu niho twatangiriyeho na mupira ingwe y'impungu aruriho gusobanurya munsi birafunye warimo emosiyo cyane burya emosiyo burya ntabwo zikunda gusobanurwa ntabwo ari nkuko twajyaga gusezera Tanzania cyangwa Mauritania cyangwa Malawi cyangwa Zimbabwe kuba twarasezeregana afamiye volcano nihereho turagereza muri football kwiheka kuri mukura kugira ngo tubane nayo nta gahunda yo kwisimbura dufite ariko Rayon Sports imibazo nibwo igiye kubona banyirayo nibwo igiye kuyibona noneho kwigira banyirayo twashatse kujya muri TAS tugeze dusanga bitari ngombwa twizeye abanyamuryango bacu abantu twarabaye twarahangetse Freddy nizaki yivuzaga kureba Juvenal watitije umujyi wari kuyunganira abantu benshi bumvaga ari ibintu bidashoboka ariko kuri jyewe n'ibintu nari niteze ko bizaba uhari nabishimiye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego ikintu cyose kugira ngo utsinde ntabwo ari kujyamo gusa kandi ikibazo ni attitude iyo ukora ikintu utakizi neza kandi udafite umurava wo gushaka kukiga no kugikorera ukabikora usa nkaho wumva aho ubizi. Tariki ya 17 Nzeri ni isabukuru y'amavuko ya Phil Jackson. Philippe Douglas Jackson yavutse mu mwaka w'1945. Ni umunyamerika wagacishijeho nk'umukinnyi wa basketball aza kujya mu butoza no mu buyobozi mu makipe atandukanye aho muri iyo shampiyona ya NBA. Yakinnyemo imyaka igera kuri 12 anegukanamo igikombe cya shampiyona ubugira kabiri mu 1970 n'1973 hamwe n'ikipe ya New York Knicks. Yabaye umutoza wa Chicago Bulls hagati y'1989 n'1998 anashobora kwegukanamo igikombe ubugira gatandatu. Nyuma yaje kuzaba umutoza mukuru w'ikipe ya Los Angeles Lakers mu 1999 kuzageza 2004 ndetse na 2005 kugeza 2011 nabwo yongera kwegukanamo ibindi bikombe bitanu bivuga ko Phil Jackson yegukanye inshuro 11 igikombe cya shampiyona NBA ya basket yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari nawo muhigo kuko nta wundi mutoza wigeze ugira umusaruro nk'uwo nguwo. Ni nawe ufite umuhigo kandi ibikombe byinshi bya basket ya NBA yashoboye gukoraho nk'umutoza kandi n'umukinnyi 13. Bigeze mu mwaka w'2007 nibwo Phil Jackson yinjijwe mu ntwari zabungabunze umurage n'amateka bya basketball mu rwego rw'isi. Yanabaye perezida w'ikipe ya New York Knicks kugeza ku 18 Kamena umwaka w'2017. Phil Jackson yavukiye i Diallo Junction, Montana hari mu 1945. Ababyeyi be Charles Jackson ndetse na Elizabeth Frank barabavuga butumwa mu itorero Assemblies of God Ministries. Ni muri ubwo buzima rero abana babo bakuriyemo aho Montana batemerewe kubyina ndetse no kureba televiziyo. Phil Jackson yarebye filime ye ya mbere ubwo arageze mashuri yisumbuye yinjira mu rubyiniro bwa mbere ubwo yigaga muri kaminuza. Jackson yabanje kwiga Willingston muri Dakota ya ruguru aho yakinaga umukino wa basketball anahesha ishuri rye igikombe gihuza za kaminuza. Niho umutoza Bill Fitch wo muri NBA yamukuye amujyana muri kaminuza ya North Dakota ariko yavuye mu 1937 yinjira muri shampiyona ya basket ya NBA arambagijwe n'ikipe ya New York Knicks. Yababereye umukinnyi mwiza w'umusimbura banegukana igikombe cya shampiyona ya basket mu mwaka w'1973. Ubwo abakinnyi bakomeye batanu babanzagamo muri iyo kipe bari bageze mu zabukuru batangiye kuva mu kibuga nibwo Phil Jackson yabonye umwanya uhagije wo gukina. Nk'umukinnyi kandi usibira byageze mu mwaka w'1975 we na Bob Dandridge wa Milwaukee Bucks baza ku mwanya wa mbere mu bakinnyi bakoze amakosa menshi mu kibuga muri uwo mwaka wose w'imikino 330 kuri buri umwe. Phil Jackson yaje kwerekeza mu ikipe ya New Jersey Nets ahakina igihe gihwanye n'imyaka ibiri ari naho yasoreje gukina mu 1980. Yahise yinjira rero mu butoza muri Continental Basketball Association CBA ndetse na National Superior Basketball BCN.
muri CBA yatojeho ikipe ya Albany Patrons anayigeza ku gikombe mu 1984 anatorwa kandi nk'umutoza wo muri icyo cyiciro kandi uwo mwaka naho BCN yo muri Puerto Rico yatojeho ikipe ya Piratas de Quebradillas mu 1984 kugeza muri 1987 aho niho ikipe ya Chicago Bulls yamukuye agirwa umutoza wongirije nyuma y'imyaka ibiri aza kuzamurwa mu ntera abo mutoza mukuru mu 1989 muri icyo gihe cyose cy'imyaka 9 yahamaze Phil Jackson yabahesheje ibikombe bitandatu bya shampiyona ya NBA harimo bitatu byikurikiranye na mateka ataraherukaga umusaruro nk'uwo wari warigeze kugerwaho n'ikipe ya Boston Celtics mu 1936 Phil Jackson aho muri Chicago Bulls yazamuriye urwego abakinnyi bakomeye barimo Michael Jordan n'abandi nka Scottie Pippen Dennis Rodman na bagenzi babo nubwo ariko uyu mutoza Phil Jackson yarimo kugera ku musaruro aho mu ikipe ya Chicago Bulls yarebanaga ingwe n'umuyobozi wayo Jerry Krause yamushinjaga kutamwubaha kandi ariwe waramuhesheje akazi amwinjiza muri ino shampiyona no mu bukwe bw'umukobwa wa Krause mu 1997 mu gihe abandi bose bo mu ikipe ya Chicago Bulls bari batumiwe Phil Jackson we siko byagenze hararenze hatumirwa Tim Floyd wari umutoza wa Iowa State wanatungwaga agatoki kari uzasimbura Phil Jackson ubwo amasezerano yendaga kugana ku musozo Krause yabwiye Phil Jackson ko niyo yatsinda imikino yose uko ari 82 muri shampiyona kubyanze bikunze azirukanwa akanashinja kandi Phil Jackson ko atahaga agaciro abatoza bamwungirije ubwo begukanaga igikombe cy'umwaka w'igihe 1998 niko byagenze Phil Jackson ava mu ikipe ya Chicago Bulls yahise abona akazi mu ikipe ya Los Angeles Lakers ahita nayihesha igikombe cya shampiyona ya NBA mu mwaka w'2000 batsinze ku mukino wa nyuma ikipe ya Indiana Pacers Phil Jackson icyo gihe yarubakiye ku bakinnyi babiri b'abahanga nabo yazamura urwego barimo Shaquille O'Neal ndetse na Kobe Bryant baza no kwegukana ibindi bikombe bibiri bya shampiyona icy'umwaka w'2001 ndetse n'icy'umwaka w'2002 batsinze mu mwaka wa mbere Philadelphia 76ers na New Jersey Nets mu mwaka wakurikiyeho icyo gihe ariko Phil Jackson yaje gukomwa mu nkokora n'umukinnyi Kobe Bryant umunengaga cyane imitoreze byagezeho abagabo bombi badacana uwaka bituma Zen Master Phil Jackson nk'uko bamuhimba mbaga yarasabye ubuyobozi bw'ikipe ya Lakers kureka Kobe Bryant akigendera mu mwaka w'imikino wa 2003 wasojwe 2004 Lakers yazanye abakinnyi Karere Malone imukuye muri Utah Jazz ndetse na Gary Payton waruvuye muri Seattle Supersonics iyi kipe ariko ntiyashoboye kugera ku musaruro tewe no kundi guhangana n'umwiryane yari hagati ya Kobe Bryant n'umukinnyi mugenzi we Shaquille O'Neal byanabaviriyemo gutsindwa ku buryo bunoroshye cyane n'ikipe ya Detroit Pistons Bukeye bwaho n'ubuyobozi bwa Lakers butangaza ko bugiye gutandukana n'umutoza Phil Jackson nawe yaranabahendaga ashaka ko mukubira kabiri umushahara wa miliyoni 6 ukagera kuri 12 buri mwaka Phil Jackson nawe bwiye ubuyobozi bw'ikipe ko Kobe Bryant natagenda umutoza we atazagaruka ariko ubuyobozi bigaragara ko bwumvaga cyane Kobe Bryant kuko ubwo Phil Jackson yagendaga ikipe yahise narekura Shaquille O'Neal nawe utarumvikanaga na Bryant yigira mu ikipe ya Miami Heat byashushe nk'imibare yobye ku buyobozi bw'iyo kipe kuko batsinzwe imikino 48 muri uwo mwaka w'imikino ntibashobora no kwinjira mu cyiciro cyo gukuranamo playoffs umutoza wasimbuye Jackson Rudy Tomjanovich yahise yegura ku mirimo ye ubuyobozi bw'iyo kipe bwongera kwinginga Phil Jackson ngo agaruke arabumvira ahita azana n'umukinnyi Pau Gasol wavuye mu ikipe ya Memphis Grizzlies kugaruka kwe kandi byazanye n'umusaruro kandi ku ikipe ya Los Angeles Lakers yegukana igikombe isezereye Utah Jazz Houston Rockets Denver Nuggets mu gihe ku mukino wa nyuma batsinze ikipe ya Orlando Magic imikino 4-1 cyari igikombe cya 10 cya shampiyona ya NBA ku mutoza Phil Jackson shampiyona yakurikiyeho nabwo byagenze neza ikipe ya Lakers yegukana igikombe cya shampiyona ariko noneho ku mukino wa nyuma bahigitse ikipe ya Boston Celtics nyuma yaho nibwo umutoza Phil Jackson yasezeye ku mirimo ye asimbuzwa na Mike Brown ariko nawe ntiyatinze kuri uwo mwanya yahise yirukanwa kubera umusaruro muke ubuyobozi bwa Los Angeles Lakers bwongera gusaba Phil Jackson kugaruka muri iyo kipe ababwira ko yihaye igihe cy'iminsi ibiri yo kubitekerezaho ikipe ya Lakers yo ntiyategereje bahise bukeye bwaho bihera akazi Mike D'Antoni umukino we wa mbere atoza Los Angeles Lakers abafana kuri Staples Center barimo biririmbira ko bishakira umutoza Phil Jackson mu myaka yakurikiyeho 2014 Phil Jackson yaje guhabwa amasezerano y'imyaka 5 kuri miliyoni 60 z'amadolari kugira ngo yinjire mu buyobozi bw'ikipe
Daniel Knicks abafashe kuyivugurura. Yahise yirukana abatoza bose azana Derek Fisher wari wakanyujijeho nk'umukinnyi wa basket ndetse yatojeho bagura n'abakinnyi batandukanye. Ariko iyi kipe ikomeza kwitwara nabi itsindwa imikino 13 yikurikiranya muri shampiyona wari n'umuhigo mubi mu mateka y'iyi kipe. Phil Jackson yakomeje gushakisha abakinnyi batandukanye ariko bikanga. Batatu ba nyuma yabinjije mu mwaka w'2017 Damien Botson, Orinjen Jaramaz ndetse na Frank Ntirikina. Nyamara bigeze muri Kamena uwo mwaka hari tariki 28 Phil Jackson n'abayobozi b'ikipe ya New York Knicks basohora itangazo ku mugaragaro ko batandukanye ariko ku bwumvikane. Jackson rero yabaye umutoza w'umuhanga anabigororerwa ibihembo bitandukanye nk'umwaka w'1996 ikamba ry'umutoza muri NBA w'umwaka n'ijanisha ry'impuza ndengo y'imikino ye ku intsinzi ya 72 n'igice kimwe ku ijana niyo iri hejuru mu batoza bose banyuze muri shampiyona ya basket ya NBA. Ibikombe 11 yegukanye bituma ariwe mutoza wegukanye ibikombe byinshi bya shampiyona mu mikino yose ikinwa mu majyaruguru y'umugabane wa Amerika. Ni n'umwe mu batoza batandatu bashoboye kubona intsinzi nibura zigera 1000 mu buzima bwabo, akaba nawe wenyine rukumbi wabigezeho ataratoje nibura imikino 1900. Mu buzima bwe Phil Jackson afite abana 5 n'abuzukuru 8. Yarushinze bwa mbere na Maxine hari mu 1937, baje gutandukana bigeze mu 1972. Nyuma yaje gushaka umugore wa kabiri June, babanye imyaka 26 batandukana bigeze mu mwaka 2000. Yaje gukundana na Ginny Bass wari umukobwa wa nyiri Los Angeles Lakers, bamenyanye ubwo yazaga gutoza ikipe mu 1999. Baje kubana rero mu 2013 nubwo baje gutandukana ku bwumvikane mu Kuboza ku mwaka 2016. Phil Jackson afite inyubako hirya no hino muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka Playa del Rey, Los Angeles, Lakeside, Montana, Bannockburn n'ahandi henshi. Bigeze mu mwaka 2011 abaganga bemeje ko Phil Jackson afite indwara ya kanseri, akaba yiteze ko nta gihindutse ari nayo izamuhitana mu bihe biri imbere. Iki cyegeranyo wagisanga kuri YouTube channel Muramira TV. Kanda ahanditse subscribe kugira ngo ujye ubu wa mbere kumenya igishya kigiye kuri iyi channel ube watanga n'inyunganizi. Yes, dushimira cyane Dickson Kerema ndetse na Tani yari umunsi ukeye twebwe ni sport twasimbuye kuri ino saa 3 tukanyagashize turageza saa 5 dashimara abatugezeho mu nzu y'ibitabo aragezaho saa 9 biserukana wamugereho aze kugeza saa 10 ubwo DJ Abu na mugenzi we baza ko bahageze nabo mu isanzura hano kuri City Radio 88.3 akaza kugera saa 12 nyuma aho nibigano bijye bitandukanye harimo na Vestino za kuza muri ndwubake nte ninjoro abigisha nyine uburyo mugomba kuba ku rugo uburyo mwaba na mu buzima bugiye busanzwe cyane cyane buganisha ariko ku rugo hari n'abantu babatazuye amabanga yarwo nyine ku rugo ukarwubakirwa n'abandi wihaye ibintu byo kutumva amasomo ya Vestine ko bivugure ba Fabrice n'utabi none se ubu Fabro natakecuye n'umuke natarongora abazarumukorera ngubake ne niho basobanura ko bati iyi myaka warongora ufitiye ugize gutya ngaho ahangaha ubukeneye ubutabazi bw'ibanze bwonyine ushatse ibirenze nka operation nini urahagwa bagenda baguha amasomo bakaguha n'inyunganizi rero insimbura ngingo none haje n'inyunganizi n'iki Simbora ngingo se kwisimbura ahantu hari urugingo kankweye simbura ngingo kwisimbura urugingo rudahari inyunganizi basi muri sport turaje rero kumvaga amateka ya Phil Jackson Fabrice nta mutoza wigeze utwemeza nka Phil Jackson muri basket yagize yubire avutse ne gatanu siko aho yajyaga hose yatwaraga ibikombe nicyo kintu niwe muntu watwaye ibikombe ibaze gutsinda intsinzi zisaga igihumbi mu buzima bwe ntabwo ari imikino igihumbi intsinzi igihumbi Phil Jackson wubahwe ne gatanu umutoza wa basket bihe byose akaza Bakari Kone ari muri Chicago Bulls niho yakomeye Chicago Bulls ari kumwe na ba Michael Jordan ba Scottie Pippen aba mutaramu yitwa Ndera Dennis Rodman bana kugira ko mu ba sportifu bose niwe muntu ngo zigukubita kabariro kanyako cyane rwose warumvise nitinye umuntu waryamanye na Madonna umuhanzi uramuzi Madonna agiye rirahira aravuga ati
ni ushaka kwiyahura azahure na Rodman atabandi barazaga bakandira umuntu wo gushimashima batupa Madonna yari Rodman ari ho ntuje mubona numugombo tatuaje muremure ukunda kwambara ingofero ni na mushuti magara ya president wa Korea ya ruguru numwe mu Amerika bake bishuti ahubwo se mwibyo bihe Madonna ntakeneye bazashimeza urukoza soni kuko nayo umuntu wambaraga nk'umukobwa amaraga kantu bagaba ngo yambaye Madonna ugahita ugenda ugakuramo ati yewe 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 ariko Madonna yaravuze ati abantu bagiye bakandiraho kumva barimo gushimashima atariko ndakosora Dennis Rodman Rodman gusari n'umuhanga yoshikago rero ya Rodman Jordan Scott Pippen handi muzungu y'umuzungu n'ibagira izina rwo kabagamo nako kari karigize ukuntu yari ya Phil Jackson niyo yibukirwa aho urebye Phil Jackson kuko niyo kipe yubatse abantu bakanayifata nk'ibihe byose mateka ya NBA squad yagize rero yubire yubahwe Bakari Kone inane na rimwe yagize anniversaire mu ya Cote d'Ivoire muramuzi mugufiyo na Thomas Berdych uramuzi wa tennis yo kumuka muri Czech Republic nibyo mbona bijyanye na nibyaranze sport ku munsi nk'uyu keretse nka barufite nk'ikindi bicyaba ntagere cyase sport no kwifuriza nk'aba badukurikiye abakunzi ba City Sports bagize anniversaire nziza harimo umumama mwiza bahari mu Bugesera ko ni mu Bugesera urangeze kuri Nyabarongo hano hakuno hari ahantu hari imidugudu karumuna karumuna oya urabona ugiye nk'i Bugesera utarambuka ari kugeza ku gishanga ugatambika mu muhanda hari umuhanda buryo kugeza muri iyo midugudu tuyisenge Aisha rero yubaho yagize anniversaire ntaramenye imyaka yayo baze kumwitaho yagize anniversaire nziza Tuisenge Aisha onde dukunze kumwita zunguza kubera afite ikibuno agenda kizunguza Ivete ribagiza ndeshimye mu Nairobi noneho na Marite Coast na Marite Mukeshimana nuyi ari hano nyabagogo ruyenze nuyi neza Delphine Ivete ne majambo ngo kugira nko kuruyenze gire gire Nairobi Protesti kubgawa Nesimu ndewa mubo nyobo nyari Ende Hagati ya Mombasa Nairobi na nyabu gugoro yenzi Oya aruba chitse tuje tukwe Ongori Mombasa Nairobi Ntabwo ariko nizere ko nta muntu uri bubyumve wenda ngamunteze ariko afite ikibuno Nyine ni Mombasa Nairobi afite tutu faset afite amaso ayinyana minwa afite ibintu byose Amaso se arandusha Ayen hamaso fite. Ego, ese kwaza nawe. Naje kumenya ibyawe. Ibyo naje kumenya nacu cheke. Nawe nama yarukunemu menya ari inkoko ya mukandagiye aracyahanya nawe. Okay, iminwa. Ngo afite niki? Niminwa namaso. Afite no bakanwa. Yarasabimana iturene yagize ni. Kandi muri kunsenya gusa. Itanga imbabazi Jean Bosco na Gatare Liliane. Amenye ko ari cyo murusha. Ari umuhanzi kazi wagize ni. Yitwa Tonzi uwitonze. Urusha kintu na na kimwe tujye kuri Tonzi tubwire icyo kintu urusha yisa tumenye icyaricyo urumva Tonzi uwitonze muramuzi ariko muhanzi ngewe ndamuzi cyane umuntu ufite nimero ye ayinyoherereze ndayishaka divantiste w'umunsi wa karindwi nimero ndayishaka yize muri APAS nimero ya Tonzi umuntu ufite na Yinsoni kuko nahize yarahize nabwo twize ku kigo kimwe wese ntware mukiza yirumbaga ki hari umutaramu wize muri Kiste imyaka yo hambere twa Arinda Edward nawe umere neza cyane nabo nabo ngiye mfite imfura ya Burambere yes na Christine muri rwo rubayizana ubwo Josira kurebe rwose bamurabiri nabo rero ubwo ndumva mu kanya tugiye kujya mu makuru anyuranye muri foot dufitemo byinshi na weekend iba yageze hari za fishers turebaho z'ingenzi ka Confederation Champions League amakipe y'u Rwanda aramanuka hari akajagari kari muri vore harimo runtu bitewe na birabyare bibaye nimugoroba by'abanyamahanga wenda ntabwo tuzi ko bishobora kurangira wenda bigenze neza cyangwa nabi ibyo byose ni ibishoboka nta statement yenyewe officiel irasohoka ivuguruza ko match yaraye isubitswe ubwabyo ni cyasha mu irushanwa nk'iri ngiri kuba yasubitswe iriya match turaza kubivugaho n'andi makuru nabonye championa basketball irikomeza muri no weekend icyiciro cya kabiri mu hano mu Rwanda kirakinwa kiratangira muri no weekend turabaha ko gahundi hagaze nibuga muzajye kwirebera se biremeye kuzirebara mba bitemewe ibyo byose rero ni mu
Bichi chigano turi kumwe na Jack Safari Limited abangaba nibo banyamwuga kubijyanye n'ubwikorezi bw'ibintu imizigo kwimura abantu kwimura ibintu hirya no hino mu gihugu aho washaka gutwara ibintu bivanwa hamwe bijya handi igisubizo kirazwi ni Jack Safari Limited nicyo kigo kifite nyine kikora mu rwego rwa professionnel nk'ababigize umwuga bafite na lisansi cyangwa uburenganzira bahawe na RURA dore ko ari bo bujuje byose nko gutanga amafakture ya IBM ubundi abantu bimura abantu yaba n'umuntu ku giti cye wimutse nta gushaka kugwa fakture usanga ari abamamyi ariko navuga nk'aba Rodel ariko hano hari ikigo cya Jack Safari cyo kibikora mu buryo bwa kinyamwuga ahari hose mu gihugu babigufashamo mwe mabanyenganda rero bacuruzi mujye mukora n'abantu bari professionnel ejo buri kintu cyose wakoze kibona ubusobanuro niba ari n'impapuro ukeneye niba ari n'amafakture buri kintu cyose kandi batiteye kungano ibyo bafite niba bafite ibiva binahanga bikatanya bugogo byose babyikora bikagerayo neza iyo niyo garantie babaguhaye bitwa Jack Safari Limited bubaho cyane nimero yabo ni 078 yandika hantu ushobora kuzakenera kwimuka kwimura uruganda rwawe kwimura business yawe kwimuka we ku giti cyawe kandi wenda amasaha yagutungura bahamagara kwa hose bafite amashami mu gihugu bamaze kuyagaba bitwa Jack Safari Limited 078 95 00 505 bubahwe Shimire super yoboye kubikoresho by'isuku papier hygiénique papier mushwari serviette abantu bose twaravivuye super ni numero ya mbere ikanikurikira ikintu twabakundiye ni karite nziza igiciro umuntu wese yigondera burya kuba twarabanye na papier hygiénique imyaka nka 20 itashobora no kongerekaho ni buri giceri cya 50 kandi amafaranga yaragiye atagaciro okuru dita muri ibyo bihe byose super wubahwe wakomeje kuba imbere cyangwa se no hafi y'abantu nujya kugura mu iryo duka rikwegereye aho ugura ku isoko uhahira kuri supermarket ugireba niba uguze super papier hygiénique papier mushwari serviette lingette essuie-tout cotex n'ibindi pamperisi yabuze ko ishobora kuba ipaki ijyamo izisaga ijana mwari mubizi ijana n'ebyiri ubundi precisoma ubwo rero bubahwe iriya cotex yabo nta mukobwa urayipinga bose baravivuye ikibazo cyari cyabaye cyari cyaba babacuruzi bayizamuraga ariko super yarabimenye ikunzwe cyane nta urenza 800 nzabaza umubare w'izibazirimo nazi nka have bazi batu bari mu dps 10 n'utundi tubiri muri iyo muri ako kantu ka wisi kaba kari mu dps 10 n'utundi dutoya tubiri n'udusupad bubahwe rero bakoresha mu gihe bari mu minsi ya indiri danje ntabwo yize se are je kuri gimisi yose ihora ari danje baho bigoye nuko ari minsi biri danje kumwari n'umutegarugori utwo tubiri rero bashyizemo baradu iminsi mezite biologicoma ni iminsi bashobora gukora nk'ibintu akabara kamutera inda ndashyiriye ndi kwiga ibyo bintu bijyanye barakwishyura ariko kugira ngo uze mu buzima busanzwe nyine bitusobanure nabi ni ibi nibyi sinzi ukuntu babyita urashaka ko mbigusobanure ibitsina ni iminsi y'uburumbu niba ari uburumbu ehe yukoresheje ijambo uburumbuke ntibyoroshye twahita tubyumva nubwo ntananiye kubivuga nukuri uzi ko ari wawe ndujya ukanga abantu ngo urumva nk'umwana ukamukanga ngo umwana ngo buriya ngo yavuka ngaca mu mukondo noneho ntumubwize ukuri noneho akazajya kugira gukora ubushakashatsi se ku mukondo ugasanga ari kuyoba nibyo ngukorerwa ari umuyobya nibyo rero ubwo twakomeza n'andi makuru atandukanye se duherere noneho hera reka tubanze tujye dutekereza nk'amasegonda 60 gutyo 40 ingahe tumenye aho duhera ese reka duhere muri volleyball y'abadamu ikomeje hano mu Rwanda ni irushanwa ry'igikombe cya Afurika cy'ibihugu gikarifiye nacyo muri mondiali ya volley y'abadamu ko ntarayibona mondiali ya volley baryari y'abadamu y'abagabo njya nyibona yabagabira yabatamu dufunda abagore tayibona kandi ko umuntu abatabi utabyitaje kanizi ntacyo ufite se ubwira abantu muri volleyball muri volley se reka tubanze tuvuge kuri itsinda rya kabiri Canisius nawe azatubwira ku itsinda rya mbere ririmo n'u Rwanda itsinda rya kabiri ejo barakinye abarundi batsinzwe na Kenya amaseti 3 ku busa Congo itsindwa na Tunisia 3 ku busa muri iri tsinda rero uyu munsi baraza gukina basoza imikino y'amatsinda Cameroon iza gukina na Congo ku isa 8 Tunisia ikine n'abarundi ku isa 10 n'ebyiri ntabwo ari bukine
ubu ngubu nta myitozo iri gukorwa abakinnyi byose birahagaze babaye barisubiye no kuvuga ngo twebwe turareba uko cyane nyine gihe kiriya kibazo cy'u Rwanda kiri bukinye ikintu yari iteye ngo niba itari bube ntago iri bube myitozo se irabasanga nta myitozo no kuvuga ngo bose ari muri hotel abantu bose bumiwe bari mu cyo bita urungabangaba ngo bose barumirwa bifata ku munwa bifata ku munwa ni danje irani imyanya ni adani vumbi eh ariko ziko ari eh ngo bose barumiwe bifata ku munwa ni yari ibintu yari yarahanuye rero vumbi irani irabaye yubaho yari kuri kevu vumbi amashi ndi twa semivumbi Daniel kamusuze cyane no mutaramu nugera hari musanzu zagufata neza afite agahoteli kitwa Kekevs umuntu yaka nuzagiye no kuri uharare wigaragaza nawe koko kunaga ariko byemera bobo ubuzagiye ryo kwishyura amafaranga kandi nkurangiye musanzu Kevs ngiye nzajya yo bivuga ngo rero iryo tsinda rya rya soje se iryo rya kabiri bari bakinnye imikino ibanziriza ya nyuma ariyo match yari abarundi batsinze uziko bakwitaga ku munani iset imwe ijye ku icyenda iyo bahanyaje ni 11 baba we subwo none babyita ngo iki kwaba bari imbindirimbo rwose burundi bwa hacu muri byose oya kubona bona arimo na mukobwa umwe tutavuze izina wavugwaga ko ari umuperezida wa federasiyo bari babubanye basaga uyu Rwanda se oya ari Burundi muri Burundi eh kaniziyo urabizi ariko ntitubijya muri none se muri vore y'umuntu atsinzwe munsi y'icumi babyita ngo iki konzi ko munsi y'icumi ni ibintu bisanzwe byose byitwa suke harimo n'umuzungu kazi nawe nabonaga akwakwaza ka defense yagakoraga akira no muri championat y'abarundi by the way nabajije ni waho yaturutse barambwira ngo akira muri championat y'Burundi ubwo urumva ko byanga bikunze gusa abarundi nama nabagira volleyball bazayireke si ibintu byabo abarundi rero bajye muri futu bakunda kwitabira ubundi hanose bahari ikintu cyose wavuga ngo ni ukuza murundi ahagera ruwa iyandikisha ruwa mbere ariko nibyo abarundi bubaho ariko kuko niba intego wenda atari gutwara igikombe basi kugerageza mu bintu byose ukitabira nabyo birafasha cyakoze indirimbo yabo bagiye gishaka kugera bamaze kumenya nabayeyo bisigaye ibirori twajyagamo nitwabaga turirimba indirimbo y'igihugu kandi ntigeze ihinduka yagumye kuba ari imwe kuva kera hari indi twaturimba ariko yabagaza kiriho nayo we tumushimira indavye perezida abagaza two gushimira indavye ugira indavye nko kureba kure yari yo kugiti cye uzi ko twakubiswe tugeze turirimba oya yavuyeho bamukoreye coup d'etat twari twamenye twarabana twarakubiswe ati yo ndavye ko kureba kure uvuga ko abagaza bukubonye hewe nyamanza abana bemeje barakubiza yarageye niba ari muri Libya niba muri African Union aje barambwira ati muri bugaruke n'ubundi yo kuva kera ameze nk'umuntu uzazanye ngo mu mujyi ndavye ni ubushishozi ati yo ndavye muvuga mu murayibona ugara warundi duhaye ndavye ni umuntu ureba kure cyane bijya kumugira nk'aho ngaho ya ngibyo rero ubwo iryo tsinda hari imikino ibiri itegerejwe yagombye kuba uyu munsi irushanwa n'irisubukurwa Cameroon na Congo Kinshasa iruca abana kuko izi hazamutse zirazwe na Tunisia n'Abarundi hazamutse mu Cameroon na Kenya bafite amanota menshi izindi zita bafite icyenda mu gihe abandi ari atatu nta kintu cyatuma bajya nibura hejuru ya atandatu ubwo nuvuga ngo Tunisia ifitemo n'umukobwa mwiza cyane nimero gatatu yitwa Nderiko nawe arirya ndagira ngo tunuzitahe ndebe ko abantu mwagarura imitima rwose urabonye abantu bajya muri stade rero bagiye kureba ukiri kumvugisha gusa kazi guseriva karakana nange na Tunisia ni igira itahe ndebe ko abantu bagarura imitima kandi bira nibyo biryoshye rushano nimero gatatu niwe wanje abantu bose ikitwa umugabo wese na Kanisius nawe do oya rakabagabo ni buri umugabo normal umugore mwiza akaguca impande cyangwa ukaba uri hafi ntugire reaction yimwe iba uburi kirwaye waba utuzuye niko tumeze si tukiremye kuko nange ndabyemeje hari indirimbo Jay Polly igeze kubiririmbamo ngo yarimo yitembera za nyarutarama noneho mutabigaragaza physically umutima aba yahiye oya urumva ngo yarimo yitembera za nyarutarama atwaye imodoka ye ngo ageze ngo abona umukobwa mwiza ngo imodoka yamupfanye ngo abahungu turazanye ngo ninde waca kucyuki adakebutse
Oya ntawe urakebuka urakebuka waba uri kumwe n'ukijishwa avuga tariko se kukibwenda bati kuki abantu batacyambara neza we dukanga ariko mu byukuri umutima wawe yabari n'ubufasha ukabutanga ubutabazi bwibanze niko tusige tubwita ariko ndumva umukobwa ngo yavutse mu 2004 wa oya uriya mukobwa ngo ni du Eduha nakone mwiza pe oya Tunisia ni igira itaye afite inyaka y'ushamwa bose arabahatse we na Pedro byagenze gute kumugeza umupira nyine twa haciye umugabo ararireke muri kimino noneho ntungiraho Pedro narugezwe ntungurutse kibisanzwe bubwira niba yabibonye Pedro umukobwa yanyuze hari agucaho ariko atakure hasi yagiye yamaze kujya muri wavuye muri Chandovision nuko ngo aho utunza amaso ubona ko we ahari kureba atakubona noneho ndyugwara Pedro ndamwereka nti wabonye se arangije nawe takomeza tugura umupira ukaba urenze hari inyuma y'ikibuno nawe yubahwe yubahwe Pedro reka tusuhuze ari kuruva n'icyo amukoresheje penalty kuko ntiyari yabibonye ndukomeje kuri twa dura ariko nawe arabizi ari irya kanuka baye kose azira service by the way ejo hari ikipe ni Kongo bakinaga yikubise ama service nkangahe ya nyuma kabisa zisobanutse afite intege mu kaboko kose uzi kajya guservira hamwe inyuma Nagaze ku rwego international ariko ndinyo ariko akarekura umupira kabisa w'umujugujugu icyo nabonye biriya bihugu aserva nk'uno nk'uyu nka Bianca nawe ndika se aserva inyuma biriya bihugu ureka ufite experience Bianca ziko ajya kungana na mama oya mu myaka 79 n'umuza mama 41 79 Bianca mukuru uriya mu mukobwa ntumubone kuriya ni experience afite career yange ngiye kwisoreza muri volley nawe urumva wakintu uracyafite niba ari ibyo umuntu 40 ingahe inaramaze kwiheba sigaje kujya muri wa mukino ngo muri paralympique wonyine ko niwe nshoboye ya ubwo rero volley nuko bimeze ejo ni cyari cyaranze ijuru ne yejo harimo umukobwa n'undi akomeje kushyushya noneho hari abantu berekana nko ku televiziyo gakurura wenda n'urugero bakisanga bibonye kuri ya tablo bari bamukurikije amaso byabaye nko ku bantu barenga 20 ariko biriya ni gena vuga ko ari normal icyambere nuko bitagucumuza ngo bibe byatuma ugira ariko kureba niko dukoze abantu niko bakoze gusa birabaye ibintu abantu bajya babireba ariko ubwo nko ntibugende cyane kuko ni icyaha ubundi ubusambanyi bwabo ubw'igikorwa nyirizina cyangwa kwifuza ariko se ni icyaha ntagaruka wabeshya kandi bira bintu ntibihagwa niyo mpamvu nta muntu nakangura kujya mu busambanyi abantu basambana cyane ntibabihaga n'ikimenyimenyi Salomoni yari umunyabwenge ntacyo atakoze tumwumva muri Bibiliya yaryamanye n'abagore 1,000 ariko ataranyurwa kanizio karame uwo maze kugiza amagore bangahe kuna yavuze ko ngiye nabakobwa ntago ari abagore bangahe oyo umubare reka tugira ibanga baracyaza ngiye n'iby'imibare ushaka kunaga muri file muri iki gitondo ejo hagomba kuba match y'u Rwanda na Senegal ntiyaba ku mpamvu kanisiyo sagiye kudusobanura muri club sifaxie uriya mwana w'umukobwa iwabo muri Tunisia urumva ko nanaga ari ahantu hatoya club sifaxie ntiyakina kuvuye umunsi none niyo ngiye gufana muri kutina vuye ibyo bintu twagiye tubikubonaho bikanga ku munota wa nyuma rekeraho ubusi nta muntu agukugiye ubuki umunsi wagiyeyo nta mukobwa guhamagaye ati nsanga inyakatare wagiyeyo akakoreza n'ibihumbi 10 ahantu hose ugiye kujya ujyayo wese nurabona nirwe ku munota wa nyuma rekeraho icyo kinyoma tumaze kukumenya cyo kuri uyu wa gatanu koko wese uhisha munsi y'urutara mu mirima y'ibunyoka Maroc na Nigeria bo barakina uyu munsi n'ibisubukurwa kuko Nigeria ngo niyo yareze imbarwa twarayibonye Nigeria karega ku Rwanda ari gukinisha abantu ku buryo buri illegitimate butemewe n'amategeko ngo bashaka ko barabonye ubwene gihugu bitanyuze mu nzira nziza ibyo muri volley uyu munsi sinabishatse ngo tubyinjiremo cyane ariko nzabaza nzakurikira menye ni imyaka inga kuko muri volley ni bura volleyball no mukino uryoha ariko uryohera abavolleyeri bura abantu batabizi ba ntago ushaka kubona umuturage yaje muri volley kuyireba umuturage utazi no gusoma no kwandika ngo yaje kureba volley uya ntago yababyumva burana akenshi abantu baba muri volley uzabona no umuntu ufite aho yarere ibonye no umuntu wayikinye bara abantu baba muri za petiste dabenshi cyangwa se no umuntu wabaye nko ku kigo yari ihari iryoshye akajya yifana nyina akayimenya akayikunda
cyangwa ari umuntu yakurikiyeyo eh cyangwa ari uwo yakurikiyeyo hari abagenda bakurikiye barabakinye bagiye kubafana ni basaza babo ni bacheri babo baraturanye barakorana cyane cyane aho ngaho uruvuze kubasheri babo ya twagiye dufana cyangwa no ushaka kwa bo musheri ni umuntu ushaka guhura kugera ku kibuga mu Felicite uza abantu twagiye dufana kuri secondaire ariko nawe ushaka gukora kanyujije ushaka na utaruwina amezi yo nkuru ubwo rero icyo navugaga vore burya mu mikino turebye globally mu rwego rw'isi futu n'umwami iruta vore nta nubwo ari bigereranywa ni nkuko tageranya umushwi n'ikimasa ni ibintu bibiri bitari mu rwego rumwe bidahanganye naho bihatanyeho cyangwa igare n'indege exact hakaza burana basket bitewe na n'uburyo ikorwa branding yaraje basket buriya ntabwo ntayihure na vore yari iciyeho mu rwego rw'isi ture muri rusange ufite n'umwana ushobora kwexcellinga muri iyo mikino ari umuhanga yaba umuvoleyeri wa danje yaba umubasketeri wa danje umufutubaleri wa danje wamwohereza mu yindi burana izi za golf zirayirenze kubera amafaranga abamo kubera ikintu cyose za cricket n'ibindi bindi burya nuko twe tuyibona uzarebe witwa Vladikori ubu ngubwo nabonye no kurita no guhagarika kuba kapiteni w'ikipe y'abahinde kapiteni muri cricket abari nk'umutoza ariko vore imwe mu bintu ni irana ry'Johannes Sport ryo ariko kimwe mu bintu byayitesheje agaciro nicyo kintu cyo kuvuga ngo umuntu arahindura gahita nko gusohoka mu kabari winjira mu kandi ujya kumva niba ariho hari ururyoshye wemerewe guhindura icyo ntaramenye gusa bivuga ko ishobora kuba ari imyaka itanu byo aho ngaho ni information ntanze hagaze sinzi imyaka naza gukurikirana sinabikurikiye ibijyanye no kumenya ngo kugira ngo uhindure ubwene gihugu ariko nibigutungure nk'aba ba Bianca mu rushanwa ritaho basanze barabaye barundikazi ni urugero uko tuzamenya imyaka bisaba umuntu dukurikiye w'umuvore turabizi ko muhari mutubwire ni imyaka ingahe ahubwo se nk'umuntu umwaka utakinira barundi nk'umuntu utarakinira se ekipe y'igihugu runaka niyo wabarayikiniye nyine utarayikiniye nta nimwe wigeze ukinira ibyo niyo mpamvu ntashaka gusubiza ikintu mbeshye umugore akavuga ko ari imyaka ibiri ni imyaka ibiri arakoze cyane Ngazu Ngoduna niwe wa mukobwa kano gakina Swiss Faction yadusubije ubwo rero uyu nawe yaduhaye ubwo umuntu ngo ashobora guhindura ubwene gihugu rimwe ukuritse kuri federasiyo ya origine aho ukomoka aho wavukiye ushobora guhindura ubwene gihugu ngishuri imwe ariko biranumvikana n'ese ari ubwo waruhindura byaba ari akajagari ariko ubwo ndacyareba muri ariya mategeko change of federation of origine may be approved only if the Congo bigomba gukurikiza ibi bintu umuntu agomba kuba afite residency nyina ba muri icyo gihugu erega bigiye gusa na football ukurikije residency na foto ashaka kukubwira nk'uko ngo asabwa kuba aba muri icyo gihugu imyaka ibiri agiyemo niko ndi kubibona kandi akaba yarabonye ubwene gihugu mu buryo bunyuranye bwemewe n'amategeko ubwaho iyo federasiyo asanze iba kandi aho yaturutse no kaba nta ngingimira bifiteho federasiyo ya origine akomoka wunda akaba yaranishyuye n'amafaranga avugwa mu ngingo ngo ya article 44 ngibyo ikindi ngibyo nguko hari forumu yiri buzuza y'amapaje menshi we waribonye nayikweretse cyayose uziko wende bashobora kubinyanganya bakabipfunyika bagapfundikanya ariko iki kintu cy'imyaka ibiri bari aba Bianca ntacyo bujuje kuko tubabonye buri bukirushanwa ritangira nibwo bageze ino mu Rwanda ugomba kuba aho hantu ugiye warahabaye imyaka ibiri nimero context ya muzungu kaza akinira Abarundi baramufite muri champion birasaba rero ko batekinika residence icyangombwa cy'uko bari abantu babaga ino hari umukinnyi nabonye wari wahinduye w'umunyakiba watangiye gukina ikipe y'igihugu ya Kiba afite imyaka 14 n'umunyakiba ukinira Polonye akira muri shampiyona Polonye wenyine anabamo ariko ibyo byose abamo bafite umugore w'umunyakiba na Brezili ifite umunyakiba nawe ariko ntibabajuje nyine ibyo byose barabihuje abakina muri iyo myaka ntabwo baba barayikurikije ariko ibi bintu byo guhindura ubwene gihugu uko ushatse ishuri imwe ariko ndumva ntakitwaye
imwe ntakimwe ntakije kuvuga no muzima busanzwe turebye oya imwe ntakitwaye nibyo navugaga ari zamvoma za vaye vie vaye vie nibyo byabari ikibazo ariko umunsi yakiniye u Burundi ejo agarutse mu Rwanda agiye muri Congo ibintu nk'ibyo byose ariko icyo gi mvuga muri maki iki kintu nabwo impamvu tugitindaho twebwe ibintu bikiba twarabivuze mu bagabo twaragiye mu rwego rw'abantu bashaka injyawuro bashaka kurira muri ibintu byo kugura bakintu ugira ngo nurundi rukundo babikoreye no kugira ngo muri amakuru agiye mfite nuko muri federasiyo baragiye baricara bamwe bakagabagabana kuvuga ati nge nzarira muri za transport no mu mahoteli undi ati nzarira nange nzagabura ibiryo nzajya nzana ibiryo bya wisa bibare ku 600 irushanwe zajya kurangira ry'abagabo n'abagore nkuye mayange abandi nabo ati nange nzarira mu kugura abakinnyi bazaza tupasuri ibintu nk'ibyo ntabwo ari ikindi kintu cyatumye babikora kuko aba bantu bose babirimo cyangwa se namuntu wese uzivuriye mu Rwanda mu badukurikiye baratubera bahamya niba hari umukino ushoboka abantu babahanga dufitemo ni vole dufitemo impano pe kuva kera ku gihe cya professeur Ryambabaje Alexandre tukanyura kuri banya kwigendera imena mikore Benjamin kwitaga umupira ukameneka yigagara ku seminari ku Karubanda kukanyura nyuma ya genocide ikipe ya mbere duhagarariye nk'ikipe atari bano bagenda kwiruka nko kumagura n'umuntu kugita iki ikipe ya mbere duhagarariye ni vole iyi mu ba Michel ba Théophile irimo Leandro iri wahoze ari president of federation harimo abantu benshi dumva nzabaza ba imagine yo bari barimo naba n'uyu mutoza nabonye nabonye umutoza yitwa ndikwiriko noze mubona kina muri APR kandi batari muri Bruta Yigaze nuko ngo twavugize ikipe iragenda kandi gahanyanyaza pe bagakina cyo gihe baragiye gukina muri Cameroon sinzi nzabaza bari barimo ba Michel yari n'umusirikare icyo bari bagiye gukora cyangwa bakumuyange batubwire ariko volleyball dufite umurage wa volley pe ni nayo mpamvu bazanye abagabo bavuye nuvuga ngo urusha bacu ntabwo ahindura ubwene gihugu yakiniye iki kandi nta muntu ujya gukunda igihugu kitari iki cyangwa se ikintu kitari iki uri umuhanga urusha abo dufite mu mpano ntabwo wadukinira wakinira icyo gihugu cyawe cyane kuko volley kiza nk'igikombe cya Afrika nta majonjora abaho nuko uririnde indege mu kisangayo icyo rero cyaba ari kibi cyane bivuze ubonye ko umunyakiba n'umunyabrezili baje hano basanga ni injonjori ntabwo bari kuri urwo rwego amafaranga yatikiye yagiye aba yarya bayabonye banyirayo ariko niyo mpamvu twabonye vole dukinisha abacu basanze bari munsi nababwiye nti hari umupasseur afite budodo ariko aratwite afite umugabo ariko afite indigera hariya wagira ngo yanyweye ifuru n'ukuri ntabwo nasi sinabwiraga ishamwa ritaratangira ariko birangira bakuyemo vole ndayikurikira nabo bantu bacu uranaje undi twabonye abakinnyi bari tayaringiye icyarimwe ba Gasongo ba Flavier abandi n'abandera turavuga impamvu bari tayarinze barashaje barakinnye bariya iyo nuvuga ngo nta nubanenga mu bihe byabo oya ibihe byabo byiza barabikoze ubu ngubu bari baje kurangiza umuhango ariko twemeye tugategura aho kugira ngo ministeri ifate miliyoni 300,000 izishore mu banyamahanga bazeba ziri icyumweru kimwe duteguye twagira abakinnyi beza buse Kenya ntigeze demi-finale ntiri gukinisha abana bashaka kuzakinisha imyaka 10 iri imbere 2024 imikino olympique ariko ngo bashatse kubaka ikipe y'imyaka 10 iri imbere Tunisia umukuru muri bo afite 21 se mutabizi tunize mwaribonye abo twavuga ngo harimo agakubwa iza miki umukuru yavutse 99 umuto 2004 kuva afite imyaka 16 nuko ngo nabandi bantu barimo kubaka twebwe turi mu bindi bintu tutazo turi muri mafia reka mbyite gutyo uyu munsi usibye kuza gutekinika ibyangombwa abo bantu bakaza kubona wenda ndavuga ngo tugende muri optimisme ku bintu birugende neza bagatekinika bagatuma ibihano bitadufata kuko icyasha cyo cyaje kuri rushanwa ryafuzubitswe ukabyo ni cyasha abantu barimo babigira rushanwa wakiriye ni wakiriye kandi nta muntu ari kuveba n'aba bana bacu bagombaga gukina muri forese fabu arzivore mu bakobwa nabona ko naba barimo gukina nabo banyamahanga twabonyemo hari umuntu kobwa wabonye muri rushanwa urusha scolastic uramwe ka scolastic wakinaga muri Colombe muri Colombe hari uwigeze ubona muri rushanwa umurusha hari ugerageza se kugera kuri bucumu cyangwa se uyu nguyu jeri turuda kubw'Imana dufite impano ya vole hano mu Rwanda ariko dufite ministeri ya sport itareba impano ahubwo sinzi ibintu barimo niba ari kushaka ku sindamye ikintu kigamijwe mu byukuri badashaka ikintu cya development ngo bari cyo bashyireho imizi twihangana imyaka 3 dutyaze muri vole ntabwo bigora abana bari coach ku bibuga byose mu gihugu hari ibibuga mu bigo nibo bakinira mugahura mu selection cyane aha ba ministeri akazana federation ministeri ko cyane cyane kuko federation nta federation maze iri hafi gutezwa cya munara reka nguye nk'urugero rwa hafi sinakubwiye ko iri mu bibazo by'imanza dufata urugero rwa hafi n'ese amafaranga ava hehe yo kugura abantu dufata urugero rwa hafi turavuga ko iyi kesi yaba bakinyi baje na miliyoni n'amamiliyoni byamaze guteza saga ntabwo tuzi uko iza kurangira kuko bakinarangi uko rangira agenda abwira mu Rwanda zose dukurikije uko iri burangire kose iramutse irangiye neza ntiduhanwe ikipe y'igihugu ntihanwe harabahaje mitekinika ry'ibyangombwa barabantu
ntago amaze imyaka ibiri hano mu Rwanda. Vore nababwiye ko nyikurikira na champion umunsi ku munsi. Hanyuma none reka tugane ku. Nandi ubwo bahabaga wenda baba mu zindi nzego tuve ngo nabaganga bakire vore wenda babaga mu Faisal cyangwa Serge. Aba nabo nabaje uzi ko ari nabandi bigeze kuza bakina muri vore nk'uyu nguyu ya Kane Lawrence bitwa. Ya Kane ariko impamvu yowe yari fite yari yabaga hano yakinaga hano mu Rwanda residence yari yifite. Baruko Kagabo uravuka abitwa ba Theodore Yango. Eh ariko Yango wa muzayirwa. Yo muzayirwa. Segehe. Sinza na hiriri. Hari muzerwa wajya guhera mu kirere yaragurukaga kamera nka yiruka ubutere. Bawoze by'abagamba uramuzi. Noneho warabugasanga turavuga development. Turavuga bakinyi. Hari uwa mukinyi wavuga wahinduye ubwene gihugu ava muri Kibaje muri Polonye. Uri niwe mukinyi wavuga ati ni Ronaldo wa volleyball. Sha kabisa. Polonye musore ariko yaharije mu kibazo cy'umugore. Umugore ntabwo yagize uruhare muri Polonye. Ni umugore yabonye ubwene gihugu binyuze kuri madamu. Urumva ko niba umugore ariko noneho yagiye mu ikipe y'igihugu ya Kibaje ya 14 yatwaraga imidari olympique ahindiye ubwene gihugu ejo bundi muri 2019 ajya mu ikipe y'igihugu ya Polonye. Ariko urebye usanga kujya mu ikipe y'igihugu magingo ya ngaya mu ikipe hano mu Rwanda cyangwa se gukina club yasohotse bizagufata kuba ufite imyaka 25-23 cyangwa se 28 hafi 30 nkibonye ugasanga ikipe igiye gusohoka bahise bayisenya yatwaye igikombe champion tuvuye nka APR ejo bundi abana batwaye igikombe batsinze no mu ikipe yose akomeye ariko kugira ngo ubone ayo mahirwe kuba basohoka batrekada baraturaturanyije abakinyi bose baragiye muri ikipe y'igihugu barabana bari buhanyanyaza kuko nubundi umwanya wa gatatu niwo mwanya tuzana ku 87 kugeza uyu munsi uzacumure ntabwo turajya munsi twagiye rimwe gatanu 2005 nubundi hejuru twagiye 87 tukijya mu bwa mbere tukira baruru tuba ba karindwi ariko umwanya wa gatatu sishemwe duhora ariko kandi wari selection ikomeye uzacumure ibe n'ama equipe n'ama club yagiye asokera igihugu muri volleyball yari yose babaga baturanyije ntabwo ari babandi babaga batwaye champion nazo ningenda n'ubu ngubu zigihari tunashimira Mubaraka ari gukurikirana iriya mikino umutoza bakimara gutsindwa na Uganda ku mwanya wa gatanu yahise abwira abanyamakuru ko niba bakeneye ko akomezanya n'ikipe y'igihugu akeneye guhabwa amasezerano y'igihe kirekire akubaka ibintu binini kuko ngo ubu ntiwakubaka ikintu gifatika huti huti niko yahise avuga umutoza yavuze ati ntabwo wakubaka vole huti huti bampa amasezerano y'igihe kirekire niba bashaka kunkomezanya namwe ni mikino yose niba rero baraje n'abangari uko ari kugira ngo bagire gute batwara rusha bati muri buka ntwara abakinnyi hano nkabajyana Brazil amezi atandatu baje ari ibirabyo batwika ubwo rero ngibyo ni cyasha tugize ariko gihe cy'umvuga ko tubara tunako buzi ko ni igihugu cyacu gishaka ko umudamu atera imbere agiriye ireme mu gihugu akigira wa mugani nise abantu bazigira nta batahwa izo opportunity ndavuga muri sport sport ko kiyumva ko yatandukana n'amahame y'igihugu uyu munsi niba abakinnyi bakina championat bari kugerageza se ntabwo twari tumaze imisi tubona abakobwa bakina no muri gikombe cy'isi bakajya ku final ya Afrika niba tanayitwara muri za beach volley barabitoke yoza atoza harimo n'umwe ubu ngubu buhari niba tubufite abo ngabashaka kuba bambiri muri Afrika kuki tumwe ko tugomba kujya kuzana umukecuru w'imyaka 41 muri Brazil kandi nawe no kuvanga no kumukora yubire irushanwa rirangiye ntabwo uzi neza kuzamukomeza imyaka uyu ntabwo yakomeza azaba yageze muri menopause ndetse ni urumva zanirwa kujya kwita gutanguranwa n'iyo myaka itatu ngo yibyarire abana arubura hitatu ngo agere mu gihe cyo kutabyara none nyuma yaho se abagikina kuri tuye tubwizanya ukuntu se si reality nuko ubwo rero aba badamu barambabaje rwose yagombaga kwa uwo mwanya n'ayo madolari bayazanaga abari mu irushanwa bakitabwaho neza ubundi championat volley bakayishyigikira development volley y'abadamu ikashyigikirwa igenda kubwiye ngo volley tuyifitemo impano rwose mbakuri kuri nyinshi atari byawe nibyo kuvuga ngo ni umukino umuntu yakoze areba oya dufite impano ya volley nta mwanya numwe twaburamo aho twakwiha buri mwanya wose wabo ufite umuntu kandi n'undi umusimbura exact ariko iyo bigeze ku mikino mpuzamahanga bisa naho bihindura isura imikino mpuzamahanga impamvu nuko abantu bavuga bati tutaririye aha tuzarya ryari tugihe ni iki ukabona abantu bamwe gutanguranwa bacuranwa aho niho hari ikibazo kuko ari ibyo bundi usibye icyasha ubundi nta perezida wa federasiyo wakwihaye isoko ryo kujya gutekera rwose irushanwa nyine harimo ibintu bigenda biba ukumva biragayitse irushanwa iyo urebye usanga bimeze nk'aho ryaje ritunguranye kuri federasiyo kuko iyo ubonye ibikorwa ukumva ibivugwa usanga bimeze nk'aho ari ibintu bije ako kanya reka dutegereze ariko ikiza kuvamo ubwo ni iki niba haza kuba hi tekinika ry'ibyangombwa byo birashoboka nta wamenya mu rwego rwo ku twisana ariko ubundi rero twese nk'abanyarwanda tuziranyeho ko aba bantu batabaga hano ubundi muri yo residence permit ibonetse
iyo resident permit yarya niko yita cyangwa cyo kuba ahantu imyaka ibiri cyo gutura ni ukuva ngo ibonetse yaba ari technical yibayo byaba ari ikinyoma cyamba yubusa ibivamo ubwo wenda cyaba nyine abantu bagakomeza tugakomeza kubakira nyine kumwanda nk'ibisanzwe ubu ni inkuru yaje isa nitunguranye kuko buri amakipe yaramaze no kwishyushya bari bageze mu kibuga rero bahita bavuga ngo umukino urasubitswe ati haray bravo bamwe babanje kwivuga ukumwe ngo ni Morocco yareza abandi ngo ni Kenya ishobora kuzahura n'u Rwanda byatangiye kuba byinshi ariko ikibazo nyuma wareze cyangwa ikibazo na makosa nihari kuki abantu bashaka kujya ahubwo hari nawe n'abatangira Paul Bitoke ngo ni utuzi ubwo ni bavuga ngo Paul Bitoke azamanyanga yacu Reje utungo niwe wayatanze Reje ikintu kimwe mpamya na nemeza ijana kwijana cyangwa se nibishaka bibi 200 kwijana nange ndi umutoza cyangwa ndundi muntu nkabona niyo kabara kende gatoya akamfasha gucenga kugira ngo mpangane na adversaire uragakoresha rero warezo wari we wese nta cya cyangwa se nta cyasha nta kose yakoze kuko we ni mu nyunguze ntaga twitwayeho nk'abanyarwanda kandi twaranabivuze natwe ahangaha sibyo reka wenda tubyishimira abanyarwanda bari bishimye bari muri mudu bona ko bishimye ko ikipe y'igihugu itsinda nibyo ku ruhande rumwe ariko twe twayise Brazil rwa twararebaga tukamwe se bakinyi bane kuri batandatu ubwo ni babiri abanyarwanda babiri n'abanyamahanga bona noneho televiziyo ejo ngijya kwerekana match kuri lineup bari kuri affiche bakoze bari bashyize abantu uzi gusa abanya Brazil bonyine urumva noneho ariko tukavuga kuri uyu ruhande ubona ko afishe ushyira abakinnyi n'ahandi ku ruhande bari bashyira ba Brazil bane nyine ibi bintu nibiramuka ikosa ari hamye u Rwanda ruraba disqualified muntu uza mu irushanwa amakuru anavuga ko rushanwa no guhanwa imyaka ibiri sibyo ibi bintu noneho uravuga nibi ibi bintu bibaye kuki batigiye kubyabaye muri football 2013 kubya dadi sibyo Urwanda byabazwa nde noneho Urwanda rwa rwabonye itike y'igikombe cy'Afrika ariko bitewe na dadi Je cyo mvuga ikiza kuba mu cyose kirabaza kibaye kiza baraza ko bayo gutagatifuza ibintu no gushaka inzira nyirizina ngo abantu bisohokemo suku ariko kuri kuza kuba kwatsinze ndavuga biramutse bitavuye bibihana winabica ku ruhande icyavamo cyose Urwanda rwamaze guseba kabisa kubyanye no mu mukino wa volleyball gwasebye ko byo nyina irushanwa rihagarikwa mu gihugu riri kuba ririmo riraba sibyo wenda nka bino bibera hanze ukavuga ati wewe n'umukino w'u Rwanda bawo sava nta kibazo ariko irushanwa niwe waryakiriye bararihagaritse ufite n'amahirwe menshi yo kuba wakurwa mu irushanwa abantu ntibumve bavuga kugira ngo haruhari umuntu byinshi nta ubyishimiye ariko ntabwo twakwishimiye gukomeza kubakira ku muyaga nibafate n'igihe bategura abo bana okay reka tubyemere bazanye abo banya Brazil ariko se abo banya Brazil ko batazakina imyaka niba myinshi izaba ari imyaka 4-5 nese inyuma yabo nabwo se bazazana abandi byibuza uravuze ngo urabazanye ariko byibuza hari na projet ihari yo gutegura igihe kirekire umuntu yavuga ko n'imyitozo itarasubukurwa kugeza kuri aka kanya makuru hari nuko amakipe yose nta ikipe yemere kuva muri hoteli kugeza FIVB Federation mpuzamahanga itanze uburenganzira utanga cyangwa se itanze umwanzuro wa nyuma kuri kino kibazo nta myitozo yemere gukorwa imikino ya hano munsi mwari mwayigarutsemo ya za Cameroon nta iri bube ibi bibaye mu gihe irushanwa ryagombaga gusozwa ku cyumweru je ntibwagombaga gukinwa demi finale Fazi twitanire kuri hope line sport turebe uko ibintu byifashe tujye kwigura jersey noneho twe tuzayikinire kwanza na kamara madu amose numvisha ari wabaye i Burundi eh kamara madu bivuga bisobanuye iki kamara maza nyine akumiro nko kuvuga nyine nakumiro nasoma ya reka twigire muri hope line sport nakundi nyine iduka rya mbere ku ikoresho bya sport baravuga bati muze mufate ibikoresho bya sport ejo nabonye ikipe niyo mu cyiciro cya kabiri sinibuka iyo ariyo ariko narababonye oya nanze kwirirwa ngira bari bavuye gufata ibikoresho ariko nanga kugira ngo utabona ko nabonye ko wenda ariho babikuye bari kumwe n'umumama ubona ushinguye cyane ukuntu w'igihagararo niwe mama mugeni bari urimo abibereka ni mama mugeni mama hopeline sport okay ya ejo rero nahawuriye n'amayikipe ari gufata ibikoresho na impesa wana narabahasanze impesa si urayizi ndayizi niba skutira rya sizani rubyo gukira mu ntara
barajya mu ntara niyo mpamvu ubwo ndabizi na arimo na gardien kuko naga nita Mirasano Jeff numwe muri komite yawo arambwira ati kabisa hopeline batwambitse neza igisige no kwigaragaza natwe ku kibuga kandi yarambwiye noneho ati pesa ntago muha mu mahirwe atari ko ikibuga kizabyerekana eh ubwo nge nageze gardien bwaje gufata nuza ganyuma abandi bagiye ko niwe nahabonye Hopeline Sport bubahwe rero nabandi nabandi nibanyarukireyo nta gikoresho kidahari ibikoresho byo muri gym amagare ya sport amagare ya marque nka Benz harimo ama BR Super League harimo ama Suplesi ngere zose ama Godio Nike Mercury Adidas Predator narazibonye imipira yo gukina ubwoko bwose nta kintu kidahari ama jersey ama training bari gukina hano muri muri imyenda y'imbeho ya sport ya football ya basket tennis handball yeah. Barozu ubwoko bugeze kuri miliyoni 2 Hopeline Sport bakora munsi ya BSK hepfo murenge wa Nyarugenge hari ninzu ifatanye naho nkunze Godfrey hitwa kwa nkunze Godfrey ucururizaga kuno muhanda ugana nko kuri Feruje zo kwa Kasasika ukaturuka mu mugi ubutara uhagera mbere yo kugera muri Feruje wabuturuka inyamirambo ukabanza Feruje ukabona kugera kuri Hopeline ba Cristiano nabandi benshi bafite nindi shami hari ya Sonatib dore nimero yabo ahubwo ya ukeneye ibindi bisobanuro rero wahamagara kuri izi nimero 0788 30 57 45 45 Hopeline Sport nabagabo cyane hari na cyamuna rero muri Seyseri hari Masaka muze gucikanwa n'ibikoresho byiza cyane we he muna majenerata mushaka reka mbahitangaza uko rimeze ove Pro Cosmos Limited iramenyesha nyina abantu bose ko kuwa gatatu tariki 25 z'ukwa 9 2021 saa 5 zuzuye muri Seyseri Masaka haza gushiza imodoka za Seyseri zo bwoko bwa Toyota Land Cruiser n'imodoka bwoko za Renault harimo kandi n'ama generateur ya kavya gatatu kavya gatandatu kavya 9 kavya 15 kavya 13 5 zo bwoko nyine bwa Jordan hari za iyo bita Atlanta ndetse na Honda n'ibyuma by'imodoka bishyashya n'ibyakoze by'ubwoko butandukanye Seyseri kabahirira hara munsi gato yaho bita ku kigo cya Majerwa iruhande nyine rw'umusigiti w'abayisilamu hari Masaka ntago mpaze gusuriza modoka ro birakorwa buri munsi byaratangiye tariki 10 z'ukwa 9 mu minsi y'akazi kuzageza nyine ku munsi wa cyamunara ikitonderwa no kwemerewe kugura cyangwa se gupiganirwa abazabanze abanje nyine kwishyura amafaranga ya kosi yangana na miliyoni 2 kuri buri modoka ya Land Cruiser na miliyoni 1 kuri buri modoka ya Renault n'ibihumbi 500 kuri buri generateri na 200 ku bindi bitoya nyine bisigaye ayo mafaranga rero asubizwa iyo uyutaguze ntabwo asubizwa iyo washoboye kugura kuko bayaheraho babara ayo mafaranga rero ajyanwa kuri konte y'amanyarwanda iri muri Cogebanque ya Ovepubro Cosmos Limited mbere yuko nyine ushaka kugura itabiri cyamunara kandi wayatanze uhita werekana inyemezabwishyu ya buri lo uzapiganirwaho icya kabiri cyitonderwa no kuguza imodoka cyangwa generateur agomba guhita yishyura 30% ikiguzi cyose ako kanya akimara kwemererwa uwo mutungo hasigaye akayishyura mu minsi itarenze 3 y'akazi uhereye igihe cyamunara yabereye mu gihe utayishyuye 30% watanze ntabwo bazagusubiza n'uburandi warangije rero kwishyura we asabwa guhita atwara ibyo yaguze mbere y'umunsi umwe utaguze ahita asubizwa amafaranga yari yatanze ya kosiyo amafaranga yose rero yishyurwa kuri konti yavuzwe nyine haruguru akagaragaza umenye inyemeza bwishyu kandi bakoheza amabwiriza ya covid batanga ibyemezo byose bigaragaza ko umuntu yipimishije uzitabira cyamunara akaba afite ibisubizo by'ama byiza birumvikana by'amasaha 72 aheruka uhereye ku gihe cyamunara ndiyo ibindi bisobanuro no guhamagara nimero ya 0781 23 38 83 ndayisubiramo nari nyicuritse 0781 23 86 194 kanya turaje dukomeza uko yarafashe umwanzuro rwose wo kuba abisubitsa bivuyemo bitewe n'ikibazo cy'amikoro kuko yabonaga yari iryaga kimara na karere ka Rubavu katagira icyo kamufasha avuga ati reka rero ngewe mbe mbihagaritse hanyuma turebe wenda ko urabona na corona ibintu yarabizambije ariko reka turebe ko wenda mu minsi imbere ko hari cyajya gute hari cyazaba umuntu akaba yagaruka rero akarere ka Rubavu gasa nakabyanze kavuga ati rwose ubona tuganire turi icyo twafasha turebe icyo twafasha nyari kino ikipe ntive kuko buraye iri ikipe nkuko twahuze hano tunabivuga irani imwe mu ikipe anazamura izina rya karere ka Rubavu niyo yonyine aho izindi zo zarapfubye use tense ravuga ngo sibazi zana ijya nayo gusa ni ibibazo gusa hari igikombe irinjiza yo ishwi umva ariko nk'ikipe nka Scandinavia umwaka wayo wa mbere mu cyiciro cya mbere yese itwara igikombe ubwo ikindi numvise nuko ngo kuva naho iri akipizi birafasha cyane situ nk'urubyiruko rw'abakobwa aho kujya nko mu bindi bintu by'uburayi by'iki harakumazi bahara muri babice benshi bahisemo kwigira gukina umupira ubu nta kibazo kiri kuza cy'ibibazo bya myitwarire mibi cyane abadamu mbona abakobwa hariya
uva ni ikintu cyiza ariko twaganira n'ushinzwe sport mu karere nyine nawe ntiyaduha kandi ko atari kuri ganiraho yabyemeje rwose arabwira ati turi kuvugana rwose kanya nahoze voisine na mutereko twaze tumunde naramutse ego ikoresheje muramira ego umunyamakuru mu bijyanye n'imikino ego ejo twari twabonye inkuru uko mu karere tuva wari ushinzwe sport mu karere yego bavuga ko iriya kipe twe yari byavuga ko igiye gusezwa Scandinavia ngo mwabyanze muri bamuti muri yacu namwe tuzabafasha nkuko dufasha n'abandi turacyari mu biganiro muri make ntakiremezwa turacyari mu biganiro ubwo nk'abakunzi bayo twabwira iki wenda ku butumwa bwe buturutse muri mwebwe nko mu karere wabwira ko bakiri mu biganiro n'akarere ngo barebe ubuzima bwayo yankibyo rero ubwo urumva byonyine kwa bivuga ko bari mu biganiro urabyumva ko bifite biganiro ko ashobora kubona ntahantu igiye nyine nange sine byaba ari ibintu byiza ariko Scandinavia ni ikipe rwose yari mititiza iz'abadamu gusa ahanga ni ikintu kigenda kigaragara ku bijyanye n'umupira mu bari n'abategarugori aho amakipe bisa naho yirengagizwa ugeranyije n'iki n'ayabagabo ndetse kandi wari ugasanga mu mwaka utaha ikipe izasohoka ku mugabane wa Afurika igomba kuba ifite ikipe y'abagore hari ko ari byo nkeka ko rwagomba kwashyika amaperi nk'ubu ngubu za Rayo zaki zagombye gushaka iz'abadamu kugira ngo nisohoka niramukigeza amahirwe yo gusohoka impamvu aba biteguye ni mu rwego rwo gukomeza irushanwa ry'abadamu ubona ko amarushanwa y'abadamu ntago usanga adakomeye cyane hirya no hino iyo bashyizeho rero iryo tegeko buri kipe ikaba yifite usanga bituma iterambere ryabo rizamuka amakipe se ategereje iki kugira ngo azagisigire ni ikibazo nitegeko mashanya Afrika uri yabagabo ntabwo ubyemerewe bizatangira 2023 ejo bunsi sezon nyine 2023 ubwo bivuze ko n'amakipe ari nahanga cyangwa se amakipe arimo arakina agomba kuba yasigasirwa aho ni rubavugo mu cyiciro cya kabiri naho rero barakina nabonye federasiyo yashyize ahagaragara amasaha nibuga n'umusifuzi centrale ubwo urugamba ruratangira rwo gushaka ikipe ziza gusimbura iyo bita Canisius FC yamanutse mu cyiciro cya kabiri ikipe Nyagatare rwose Sunrise mu makipe yandikishije Gasabo irimo yari yandikishije nari nayibonye cyagiye ku rutonde Gasabo nta irimo ariko ntayo twabonye kuri match kuko amakuru mfite Gasabo United ngo babivuyemo Gasabo se bivuyemo rwose ngo ngo gisanura ngo yabyanze ngo pure bamushyizemo ngo ntagayishaka ahuko se nawe se natombora yabaye se ntiyarahari ntago yarahari se none se ko tabivuze uwo munsi rwose ngo ntagarita yari gukina aho munye nzira ngo perezida n'ushaka kuzamura iki mu cyiciro cya mbere ko mba gukazaho ikintu cya licensing ikipe z'ibiwani z'ibihuhwe zingwiza murongo zose zimpfube zigume mpfiyo ngiye rwose zina bazihagaritse kuko urafata nk'iyo kipe nka Gasabo yakweretse ko idashoboye imyaka yose muziranye ariko irakomeza kwingingira ngo ikomeze yuzuze umubare hari ibintu byo koroshya bigenda biba nabo zingiranye no muri Tanzania nyuma ya iriya kesi ya Gomesi ije batu turashaka none umutoza muri club lisansi A na B premier division nibo zajya bakora B ugomba kuba wungirije A ni umutoza mukuru ubwo hasi deuxième division akagira ibindi andi muri lisansi ariko nibyo nibyo rero ugasanga match mbona basuhuye uko zizakina match zizatangira ejo icyiciro cya kabiri ubwo ni urugamba rutangiye turamenya ngo niyihe izasimbura Sunrise zinandira na Muhanga nizo zamanutse Gicumbi ziragaruka Gicumbi irimo birabakoraho yaravuze ngo reka turebe ya mbere birabakoraho yaravuze ngo umutoza bagomba kuzamuka hari abatoza bahari barahari akunyendera munyankindi arifite Gicumbi cyangwa yarabyanze bari banamukubise
ngo fixtures imeze gute busa kombi biri izatangira na vision FC barahari Lions n'amagaju bazakina Heroes n'amagaju ibugesera ku isamu 8 ku kibuga kibugesera iyi match irakomeye Heroes n'amakuru tuyifiteho menshi yavuba ariko nimwe makipe aroruganize buryo ni ikipe iroruganize ifite abakini buri ifite n'ukuntu ibakiye ku by'isengero ifite abana iba yatoraguye baracyaye bakina gapira kanononsoye bazakina n'amagaju ya Suleiman Nibisi umutoza tuvuye ko amenyereye cyane cyo cya kabiri n'imvune zihaba cyose arabizi akaza Gasabo United mwari muri kuvuga n'intare ku isamunani ku kicukiro ejo akaza Rugende intare zakayikosoye byusa Wilson Rudif toza wi Ari marakoresha ikintu kitwa umwitozo Rudifu. We na Didier Bizimana. Azasifurwa n'Uwizeye Imana Isa. Hakaza match yindi izaba Rugende na Pipinier izabera Rugende nayo ni Samna. Aho ndi kubaza ariko nabo nabonye Rugende barahasenya mwe twajyaga tutusohokera. Ariko ikibuga nakinyuze ejo bundi tugiburasirazuba narakibonye cyo kirahari mu gishanga. Wabonye ari sawa nta kibazo. Ni cyiza. Ya hakaza Nyanza ihura na Gicumbi. Inyanza. Cyane. Gicumbi rero nabirabakoraho wayo Kwizera Olivier niwe uzasifura Kwizera Olivier si umuntu witwa gutyo uzo mu kicu cya kabiri ahubwo nabonye Kwizera Olivier mitamo none nditwa ndumwa Marufa Jean Rufa ndafaye se none ndabaso cyo mu kipe Rayon Sport ukira ngo numuyobozi Rufa akora muri BK eh namaze nabagenda se hakaza United Stars na Esperance munyankindi niwe uri gutoza Gicumbi ino urimo kwitoza Kuno oya hari nk'umujyanama wa staff technique. United Stars na Esperance bazakinira mu Kabagari. Esperance bitwa nk'uhana umwana. Oya Kabagari. Esperance. Sirakwiye ko ari cyo kibuga kiri hafa. Cyakoze umufana uba hari ahantu. Mu Kabagari umuntu wagiye kugera mu ruhango hari. Haba ikibuga kiba ahantu wajya kuba hasi none umufana bari mu giti hejuru uri ahantu hose ari n'abahagarara ku mabuye hasi hari amazi ahantu niyo stade nabonye iteye ubwoba hakaza Vision FC na UR bizakinira kuri Memena kumumena subanditse gute cyo Memena ariko ni kumena bazakina mpamvu nuko nzikari hikinira Memena ariko si ibintu Memena ubwo rero ni ukuvuga ngo mbusa kombi biri we na Mufunyi Fils niwo batoza ba Vision bazabatsinda iyo ngiyo ayo arasore urabaze ahubwo se yoreza n'abanyeshuri izaza se tuzubura Kayiranga zayizamura tu Kayiranga Robert niwe mu president ya twagiye yindi match ku munsi w'ejo ni Kirehe na Mpesa Ingoma y'abaskuti niyo nakubwiye zabera Kirehe Ingoma Ingoma nako Kirehe yakiri Ingoma kirya cyo kanyango barakibaninze kirehe nibyo hakaza match izaza ku ya nyuma the winners ihura na Etoile de l'Est imuhanga ni ya chipe de winners ni imuhanga ni imuhanga ngibyo rero nguko Shimimana Rafiki Wese umutoza wa Gicumbi uramuzi umutoza w'Itarafiki ndamuzi tumva ariwe Muramuzi Shimimana Rafiki ubwo ni Gicumbi hari banamwana kamarade Etoile de l'Est Suleiman Nibiza Amagaju ndikure abatoza bagiye guhangana mu kuzamuka abo batatumva ko bose batumwe kuzamuka byanze bikunze indi ni iyihe twabona ku rupapuro na Jean Paul wa Nyanza bamubwise kuzamuka no buze ngo azaza muri batanu development yes muri batanu ariko bishaka azamutse se bamwemerera nabyo byakunda na Jean Paul wo bagiye kadutegereze ndi yabarinde sera cyo ni kicuro cya kabiri iyi weekend iratangira ku munsi wejo yes dukomeza n'andi makuru hagiye atandukanye tuvuye mu kicuro cya kabiri ubwo turebe no mu yandi makipe nabonaga ejo ikipe ya Gasogi barimo bakira abakinnyi bashya bavuga bati intego niyo ibyishimo niyo ntego wababonaga ba Jibrine Jibrine we bamutegetse kuzaba ariwe top scorer nawe yarabyiyemeje avuga ati no season igeze uzatsinda ibitego byinshi muri shampiyona y'u Rwanda ishimye ntago rero bameze nk'epfiriya nabonye bababaye bari bishimye ndavuga ati mana ya epfiriya Nyanza cyangwa mu nzoga wabaga abantu ku maso ukabona barinda kurira ukabona abandi bafite inzara
ariko wabonye kwa gasogi eh morale yari te ubwo wa mukinyi winjemo kuri ya nindareko ari umukinyi winjemo mitavuga ariko ariko uranije wa muganda eh numunya Central Africa akora utuntu navuze ati no muri Central Africa ajya kumwaka interview yari kumwe na equipe y'igihugu ya Central Africa eh uriya mutipe yanyemeje yakanza abantu mu kwinjira mu kibuga ari mari yereka bakoraga ibintu by'ingenzi nk'ikirori n'imyiyereko ukerekana siza kantu babyinaka aka dance buri wese akoraka abantu bajya bajya bageze bakora n'imirongo ibiri noneho bakajya unyuramo bagukubita ariko batakubabaza abantu bajya bajya kubyina wowe kirukanka kuri speed kugira ngo utagufate step igera abantu bagakora akaziga burimo nakajya ajya mu hagati agakora kantu ke akagakora harandi bakoze rero imirongo ibiri miremire wahabonye hose eh nabo batambuka ariko umva nabo baturugamba n'ururo rwaje iyi ngizi cy'umuntu ikanze kare hari ahepfu ibaze hari amakipe rwategereje animateri se yarindi animateri yarindera yari yitukaga ni ninde we ni trésor Obonye na n'umutoza nawe yari nawe yagiye ngo wabura abara bakiri bashya nibo bijyaga mu kibuga nyine bari bakoze ikiziga buri bose nibo bajyaga hagati akagira nk'akanako akora kantu ariko bakoraga kantu k'akadense ni gasogi United ikanga police nayo amakipe arimo kwitegura polisi nayo yagiye gukorera ahantu hari ikibuga cya Ngoma yaravuze tureka tujye hirya iyo Mwanjiro muji Mwanjiro muji Bande bande Mwanjiro muji Ntabwo gasogi ifite match amikamo cyo n'icuti na Goriye ku munsi w'ejo saa 9 Ese match cyo kuvuga ngo abantu n'abantu abamenye Goriye ni benshi Niki Ngivuga Goriye Nizo match genda zi pinga Niko polisi ngo yahungishije muhajiri cyo Eh bagiye muzungu yarabwiye ati muze nta mikino nje kuba cyaza tuzaze tunyagira amakipe numuzungu w'umunyayikose utoza polisi yungirije no bitakirasa Alain bo bavuga ko bari tayari ahandi bavuga ko bari tayari mu ikipe biranagaragara muri Rayon Sports nabo biteguye gutangira champion ni time bo bari tayari Kigali bo ni imikino bari gukina irimo irabacyaza Apelle nayo ku rupapuro bariteguye wenda forme nizo twamenya uko bizamera kuko na Apelle ikipe isa nkaho iri mu ipfundo rya marushanwa mpuzamahanga atari kwihesha icyubahiro kuko mbona ko no gukuramo iyi kipe tuye hano hirya yahadukorera bizaba ari kwihakuya biramutse bibaye kandi kahi ko izakurikiraho ariyo mbi cyane na morale ariko cyo ndi kuvuga urumva nta kindi gishya bo champion itangiye umunsi bakina indi kipe nabonye iri tayari gutangira ni kipe ya Musanze nabo Musanze nayo yariteguye ahantu hose Musanze baba niyo kipe ubu ngo biba muri hoteli yonyine muri izi kipe zose abandi benshi barataha bo baba muri hoteli yitwa ngo ikiwe ira hoteli yitwa ngo iki ni izina ryo kubira nk'iryo mu Islam iri hehe se kuno muhanda nyine wa Musanze Rubavu wa Musanze Rubavu bahita ngo ikira Fatima se iri hirya warenze Fatima ubwo komeza kabisa ira yaba Padre Sen diocese sinzi uko izina sura rifite ariko iba muri baba muri hoteli hari nzizi hari rwose baba muri hoteli usa naho ugenda eh niyo ngiye ahita ngo kikwiye gena nigeze no kuyijya ihenda kubi nuko se siyora iyo wani henda kubi pe wa Musanze yari kandi yiteguye ibyo bya Imana icyo dishwa no kutemerera kujyana mo umutamu umugitsi na gore mwe ugiye kuraramo ntagwaza no munongo no turarana niyo ngiye ngore wawe se ukiritsa ru wawe ufite certificate do Maria ahantu nkawe ronda iyo nasotse nge niho nkunda kuko mba nanga kwagira nigeze kujya ahantu i Rubavu nako ibintu bitese ahantu sinasinziriye abantu ku cyumba gikurikiranye baraye bacuranga ndavuga ntese izi ni impara zaje ahantu hacecetse wagira ngo ugiye gusinzira bararwanye ngo agira ngo ni impara ziri kwacuranye kumva rongera ndavuga se ko nari nzi ko ari wenda ari ubutabazi bw'ibanze bari bukore umuntu akaryama byarankubitse impamvu nsiga iyo ngiye ahantu ndabaza nka checking ukareba mbene ubwoko bw'ayo mahoteli hoteli rangoje cyane umuntu yizi aho Musanze icumbitse yatubwira yitwa Faraje Hotel n'abana tumushimire cyane Musanze kangomo ni hoteli niho baherere cyane ni hoteli turanye nyine na perezida w'ikipe ya Musanze nuko ngo ibipangu birafatanye igipangu cy'iyo hoteli gifatanye na n'icya Trump perezida ko numva namiyaga akaba rero bwo harimo abanyanye Kongo witwa Eric nibarinde harimo Ben inde rindi sindibuka neza ariko ni umugande wakinaga muri polisi ba Ukechukwu wa munya Nigeria barahari
nabakinyi benshi bagiye batandukanye barimo basarehe nyirinkindi amakuru yo kuva no kumyitozo kunga hagaze neza ari gukata mikororombya hariya mu gipangu cyegeranye n'icya president wa Musanze rero andi makuru ndi kuva nuko yabwiye sizi amafaranga tuzabaza ariko buri gitego cya Musanze muri no sezo kizaba gifite agaciro icyo kigeneye Musanze yubahwe cyane urumva nabo bari tayari kuko umutoza arahari na maso munyungirije umutoza musanze uko ari umutoza ari umutoza batatu bashakijwe ngo umutoza w'umwaka muri se muri Kenya gihembo cyaje gutwarwa n'uwatwaye champion ubwo indi mukura ntabwo iri tayari genda bihamya se ko nabonye si wowe wamukura avuga ati turashaka kugera mu myanya ine n'igicanga igikombe cy'amahoro ngaho ngaho nyumva navuze ibi bintu n'abantu yavuze ngo ikintu batumye uriya mutoza warya ni rumeshuri ngo barashaka ko abageze mu myanya ine ya mbere harya ari yibageze mu musarya cyangwa se iyo myanya byanze abahe igikombe cy'amahoro nkaha ndi handi yagitwaye naho seje nkumubwira ndi umuntu umuntu umutuma cyangwa se umuyoboza akugeze si wo wayitwa ndera Jerome ndi itwa Jerome Jerome Gasana umwe mu bantu we cyakigo cyasenyukiye ukimwe bitagata burite akora kitagara ubu cyarasenyutse igihe cyo amakuru yagiranye n'icyo kiganiro cy'ikinyamakuru cyo muri Afrika nazo ko cyitwa avuga ati uye nta bushoboza afite mukura mwanya wa kane cyangwa nibyo babere muri retirement menye retirement kuko cyo kigo baroga barimo kimaze kusa nk'igihombye cya WDA hahise bajya hari ikindi cyese cyiza kera gisimbora itagiha umutara muvuye kwiga mu budagi yitwa umukunzi Paul ramuzi bize mu rwongo hari butari yari duwaye wo ku muri groupe scolaire officiel ubuntu ukuri icyo kigo cyasimbuye WDA barabajuru bise babwira bati muvuge muvuya ariko mukura ubu ngubu nimwe makipe izabititira ikipe datanga icyizere rwose iratitira cyane nge bakimara kuzana umutoza nkavuga se umutoza no kuza kuyifasha kutamanuka nge ntekereza ko ariyo gahunda bundi tudagiye kubeshyanya ngo Jerome yavuze ibi byo Jerome yavuze biramureba ikibuga gifite ibyacyo ariko na reality turazize no twize umupira mukura kuvangije mu bikombe twatubeshye n'imyanya ine ntayizabonamo baye mbivuze hano mukuru ukurikije ukuntu ijagaraye ntabwo yagura abakinnyi n'umutoza ifite ngo aze guhangana n'izo kipe navuze APR ryo sinyi barabura nayo APR AS Kigali Polisi Gasogi Musanze izo ntiyazize imbere mukuru Rayon Seyo yakwibura Kanyamugi nubwo umutsindirano mbona ntacyo ari gukora ngo ahanure intwaro akubita hariya hasi ariko nayo ntiyapfa kuyijya imbere ubwo rero kumutuma myanya ine nuko ushaka guheza abafana ya niyo system niyo system bakoresha ba papa kugira ngo utakomeze ubabaza ibibazo byinshi tagukubita ingingo ni imyanya ine cyangwa cy'amahoro hoye cy'amahoro babonye bagitwara ku bwa Olivier bagira ngo ntibyari bikomeye barafite icyo gihe hari ingingo yarakubitaga kuri knockout yarameze neza atarasa nk'usubiye inyuma ngo indi nayo itaratwemeza ni Rayon irakora imyitozo ariko ntibigihabonje afite Rayon inyibukije Rayon cyagiye urugero rwo Rayon Rahul yari madoda doda urayibuka ya 2000 na cyari bakubitwa na Marine 3-2 harimo ba yubanze urebe cyangwa ku myitozo ukareba ba Romami barashaje ba Olivier ukabona ba Wingabire Olivier bari abantu b'injonjori ari oya wabonye byarangiye wabonye iranoza kuri gasogi bakira abakinnyi bashyashya wabonye ukuntu bari bameze none bigereranye iriya shusho yigereranye n'ishusho y'ejo bundi perezida atangiza amahugurwa hari umukinnyi yatunze urutoki aramaze atari ku bundi wowe ko mbona ubundi wowe witwa nde aramwambwiye ati wavuye mu navuye muri muhanga yambaye agapira k'umukara ariko umuntu waramurebaga ono de de yendaga kurira wagira ngo afite inzara umuntu wese nta muntu utarabibonye yagaragaraga nk'umuntu ufite inzara yifashe gutya ibyo byo ntabwo wabigenda ariko wenda buri kipe ifite uko yakira abakinnyi cyangwa icyo mvuga hari ukuntu ureba ikipe ukabona morali irahari ntabwo ari ibyo kwakomeza kwakira ibyo bireke ndabizi ushaka ko dusubiramo iby'amahugurwa twarabivuzeho nta nubwo dushaka kubisubiramo ariko njye navuze ishusho hari ishusho ubona ni ikipe iri kwinjira mu kibuga ukavuga ati ikipe irica umuntu ukabona indi irimo iraza itsitara ubona umuntu utsitara ibyo rero ushobora gusanga nyine bazatahira ibyo byo gukanga usinjira amateka nk'umuntu washatse gusenya Rayon bazatahira mu gukanga ati liste we yagiraga gutya akagira nk'ikinyoma akaba kanze akavuga ati muhajiri sheke ngiyi igasohoka igasirikira muri za social media akaza akavuga ati ibintu bimeze gutya
Irafite kina kanga. Uyu nguyu rero ngo abantu bazatera nakubwiye ngo muri football nusha kubimenye none aha ikintu cyambere gukanga nibyo bintu bya mbere bikonta ibindi bizanyuma. Wowe numakanga. Oya urakanga. Unapfa mu mutwe. Nese yakanza gacya ushe ntaramonse mushaka. Nese gasoje. Yari ntaga mu makipe y'football. Oya ibyo ngibyo nakubwiye n'ibyo gukanga. Usanze Kiyovu. Ntabwo zakanze ntabwo zakanze ariko oya mujye mutangira ngo ni mutanga icyizere kuri iyo kipe mu kibuga reka nkubwire oya ikipe okay ngaho iratuje tubore itakagira amagambo ikipe yawe yamanutse hari hano kutayugira ina inyuma yazo nyirumva nkubwire kandi rezi wibibwira ibyo bintu uri kuvuga amakipe yarabonse singa azina kubwira nge ndemeranwa nawe ikipe na rezi yo bihakana ikipe na rezi yo bihakana ari ikipe yo kuzi ariko ni ari imyitozo wana perezida bazu mukinyi we wafuye atanaza we kugeza kuri uyu Espanya kanze banza umve kugeza kuri uyu munsi muri no champion dufite amakipe nka Kiyovu Juvenal atitije umugi dufite amakipe nka Musanze Trump yashoye ninu zaravuga je Juvenal uzimpamvu matches za Kiyovu yaga kuzire ayo makipe ko aratatu yose byarimo umfube singahagurutse mwese mukazireba mugahaguruka ariko nyine ibyo nkubwira nyine kuvuga bitandukanye n'umusanze kane ziyo none se matches za gasoje siba nziga ayo reka nico cheke ndazireba nyinshi kucuzireba nyine baba bagukubiye nyine umva nkubwire kuzireba nyine ndazira ko bazivuye none wowe niba nani ikoze ariko gerageza basi nabantu n'umusaruro gerageza ucushye nabafana niba nani kintu koze kijyanye n'induzi oya ntuza rutiro yakanza bahe ariko se espoir yakanza bahe nta numwe rutiro cyane rutiro yawe byarangiye giye ku kwakira itandatu aje mu kimwe munani cyane rutiro cyane rutiro kipe za bitandatu yakanza bahe na mukavugana rutiro sibyo cyane rutiro iri ayi sigari nta bafana igira umva rutiro ukibuga rutiro ijya kwakira hanyuma ibintu garagaza mu kibuga no aha nico nyine reka tubyemere iracucetse iziri gukanga izasoza imbere yazo nizi kanisi uramese kuzasoza imbere ya gasogi iri gukanga tuna betting Real Sport gasoje ntago izasoza imbere ya Rayo tuna betting nange none nkubwiye ko izayisoza imbere ibihumbi 10 mbishyizeho aya ibintu cyangwa mbere betting niba ufite amafaranga ntabwo umva Real Sport nubwo muyifata ibihumbi 10 mwagize insina nuko mvuye wara betting nze ndakubura ntabwo gasoje ntabwo gasoje izasoza imbere ya Rayo izayisoza imbere none kujya ngo nabyemere kujya ngo nabyemere no muri ano make n'iyi ninogorira Izayise imbere. Izasoza imbere ya gasogi. Oya. Umva. Gorira gorira iyo mu mibyuko. Gorira oya. Umva. Icyo ni kuko. Reka mugire. Oya. Icyo kigishye mu mutwe. Kanizi ari cyo dushaka kukubaza kandi ugisubize. Kwanza bazabaza bana bo kutare na retour. Umva nyine nkubwire. Eh. Usibye no kwiza imbere ntizana yitsinda no mukino numwe. Ariko icyo nakubwira. Cyabajya bitare cover cheretse. Reyi zakubita gasogere na retour. Oya, ni verisi. Cheretse. Ariko gens icyo iryo yo prediction yange zongera nyivuge isoko rirangiye. Kuko nta wamenya. Nange navuze ngo haracyari ukwezi. Uyu mu president wa Rayo ashaka kugira gutya agakora ikintu gikomeye. Udashobora ngo gusinzira. Umva kugeza ubu turakiteza ikintu. Umva. Turakiteza ikintu gikomeye. Naba bakinyi bahari munabahuze ni mushaka ni bazamenye. Gasogi na Rayo. Abakinyi bahari muri Rayo nyine batubwire. Ngo mujye ujya ku mukinyi ku mukinyi. Tubwire abo bakinyi ba Rayo ni bari abare barimo gukora imyitozo n'abantu. Ariko se abantu bari mwigeze by'ibyumweru bibiri rishobora kurangira nta n'umwe bakunze. Hari abatari mu kibuga. Ni zamu ninde. Bareka tuzabagira nyuma. Pangereye 11 nk'uko ayipanga gacyagi. Mwizamu ni nduza burimo. Mwizamu hari abanyezamu babiri. Oya gwa nese nyine vuga uzaba arimo uvuga. Uyu mutoze n'uzahita umuza. Okay, go vuga babiri. Bavuge babiri. Hari Adolphe na Bashunga. Aha, twagiye. Koko, urumva koko arizo ntwaro koko. Adolphe na Bashunga. Defense twagiye. Mackenzie nande. Hari Mackenzie. Mackenzie niwe muntu abantu bazataho. Uvuga Mackenzie aratitira. Makenzi no na umuvuduka afite azatsindwa test umutsi wano Saddam nyandwi aramurya umwanya ari umutsi uturuka hano wasuka zamuka nibagije abari bahari hari hari Axel ninde ni Dieudonne ninde Dieudonne cyane mujyana ama ninde uri muravuga kuri gatatu kuri gatatu yee hari kuri gatatu bazanye na muvandi imwe usibye ubushinyaguzi bwaba batara mu binyagatare yewe icyo mu winyanza ariko na fabu koko arashinyagura ikipe yo kwivuka ntabwo ro kwishinyagurira ngiye cyo mvuga niki nuko ikipe izitegura neza kuko turavuga ngo ikipe kwitegura ibyumweru bitandatu sibyo mbere ya champion bitandatu niko buriya ni precision ni yenyewe ndabimwitozo ni kuvuga ko habura bitandatu oya nibyo bundi cyo gihe cyo kwitegura byinshi ikipe izaba yiteguye neza ifite ibisabwa ushaka ko ufite abakinyi badafite amazina ariko biteguye neza bari motive nta kibazo ibyo ngibyo ushaka ko wagera kuri se manase yaraje mu myitozo manase yari yaza ndabazanya yaravuze ati mu mama faranga asa amafaranga mamfite na yayi
amafaranga bamfitina ya ariko uravugira komite oja reka nkubwire none subara beshi bavivuga nyine ne n'amafaranga ari hehe ngo miliyoni n'igice yaro kirito kwatari mu myitozo uvuga aha nari nivuge ni mpamvu kanisiyo kubijyanye n'abakinnyi muri Congo ni umuco twagiye tubona bitwa ba Kalisa Kase akagenda ati migambi yagiye kuvugana nawe bari igisenyi bahuye ejo agasa ati nzaje kumera muri Congo twa abanyakinnyi nka Bokota akavuga ati hari ibyo mwanyemereye mutampaye ni umuco twavuga ko niba habura ibyumweru bitatu ngo champion itangire umukinnyi uzaba ugendera akabadahari mu myitozo buri umwe wese ari hehe buri umwe wese asiga afata akayigira nka Karima nta kibazo wese ubizuta wewe utarayigiza Karima kawe mu makipe ane ya mbere ibyo ngibyo biheruka kera wowe biheruka rero ya zamani erega izina ntago rikiririre abitwa ba Jean Pipi baze batanaje kwawe je muvuga mu kirundi wewe ukamufuka mu kirundi urushize ro ntabaye ya karindwi ni Jean Pipi yabaye ya karindwi uramwanya nuwayo nubu nireba kandi none abakinye bari bahari sinago ufite ruvumbo nago ufite nde uri kuza uvungo ni Pipi amakipe afuse Pipi bana musinyishe cyangwa ari mu we turakubaza bari mu myitozo bakunaniye mwivuga manje nse ntibahari bande nyine twa bakinye batanu wakubakira bari mu myitozo vuga batanu n'ufite 11 kwa tuhaye ikipe y'abantu 18 11 nubwo ari futi turagusaba batanu bonyine batanu bonyine wavuga uti ni nkorokoro nabikubwiye abakinye Rayon Sports ifite hariya hariya bose ko twababonye bose nabonye harimo nabo prezidatazi abatu wowe uvuye hehe atuvuye mu ekipe witwa nde niba dashaka gusebera ngo yaraje mwigeragezwa nakugiye kuvuga ko atari ngombwa ngo mumenye nta kibazo ubundi Rayon Sports yagombye kuba n'urwo rwego rw'amakeragezwa isa nk'iyarurenze ukuntu ibyumweru bibiri agiye gushira kimwe ikaba ari nk'abakinnyi babiri batatu ikabifite niyo yabifite intwaro ebyiri za hatari zimwe zititize yego nkuko bari bafite ruvumbu rwose byari bimeze neza bakagira na Manase wenda babonaga ko bavuje nta kintu bimara niko bavuze oya Rayon Sports bikeneye umuntu rwose munini n'umukeba uziko ruvumbu wenyine yatitije Apeli wenyine hana penalty bamukoreyeho wenda yavuzweho bitandukanye ariko kavuga ati mpangwe n'abantu abantu Apeli yari yirukanye yari yahanye yabagaruye uwo munsi kuri match ati mwe mugarutse match nirangira mu musubira hano ikeneye amazina manini manini ikeneye gukora inkuru za danje kugarura bari abakinye impamvu nta yindi noko bumva kuri Rayon Sports abasije nta miti zabashyiramo nta miyaga izabashyiramo ari se ngiye mvuze gute hari ikintu kimwe irengagiza kwazi kandi bari bahanganye n'ikintu cyo irengagiza ikintu wakita ikintu kitwa derby cyo ntuzagi predict ushana kuzana buri apeli ushana kuzana bari abana bose ushatse kuvuga ko ruvumba tari yatitije apeli sinawe wenyine banza umva ibintu uyu niwe wenyine uravuga nari wenyine ntabwo ari apeli gusa muri champion yewe mvuze umwe nawe vuga abandi nta kintu bitwaye umva nkubwire umva nkubwire voisine ibintu bya derby ntabwo derby ari umuntu se voisine ako se bano no mugiye kuvuga ko mbere ya derby yavuzwe kangahe ko bakiba ko piyo bya gatutera umwanya wo kuyobora derby ntabwo ari kuyobora ninde uvuze ko ari mukino ari abakinnyi bari bakwepye imyitozo mureke tujye mu rushanwa ry'abadamu kubera muri Nigeria abagabo ndabona imipira yo kubananira umva kanisiyo niba wana niyo kuvuga abakinnyi batanu batitiza amakipe twikomereze ibyo byakinnyi ikipe yose ibifite abakinnyi bagera muri twikomereze twikoze kuri Novaland Hotel hari igasoje hari ibyumba byiza cyane na jardin nziza cyane hari igikoni ejo hari umutaramo twavuganye ari yavuga ati kabanza gashyira intuza kugiye Novaland Hotel hari igasoje hari umutwavuganye avuga ati rwose icyo ndagitembere igikoni mbonye siziringi mbonye ya furu bashyiramo ihene igasohoka muko yakabaye mbonye inkoko zokeje ku makara mbonye pizza nzihumura mbonye nyama choma pate duvana pate ariyeri mbonye byose eh Novaland Hotel hari gasogi rero ushaka kuhasokera ukaba nawe uruhuka neza mu mutwe ni uba witaruyeho gatumuji kava muri ambutage zo mugi n'amahoni n'ibiki babivuga byose bidusaza ya no muri weekend babyeyi rwose basohoka n'abana bafite ibikinisho byiza cyane batekera n'ubukwe bahabera n'ubukwe kandi ubwabere barabutekera n'ubutabere ni nimero yaha ahubwo ya muri iyi minsi ubukwe bwafunguye abantu bagane hano hantu heza cyane hasa neza usuko wana yifotoreza babonye abageni batayifotoreza batiriwe bajya kwishyura ahandi hantu ya ukeneye ibindi bisobanuro cyangwa ukeneye gutanga komande
ushobora guhamagara kuri izi nimero 0788 837 2028. Novaland Hotel Igasoje. Yestuka kumeje rero nandi makuru atandukanye ejo hasotse urutonde rwa FIFA rwo kwihugu bikurikirana umupira w'amaguru bihagaze bitabije bacyarize imbere. Rwose bigaragara ko rwose urebye nko mu makipe 10 ya mbere n'ubwo abafaransa nabonye barahanutse imyanya nabo basubiye inyuma. Kuko ubu Faransa ubushize bari ku mwanya wa gatatu. Ubu naba naba kane. Basubiye inyuma umwanya umwe. Kuko ubu Bubiligi nibwo bwa mbere Brazil naba kabiri ubwongereza ubwa gatatu. Ubushize nibwo bwa rwa kane bwahise bufata umwanya w'abafaransa. Ubu Faransa nubwa kane. Ubutaliyani nubwa gatanu, Argentine ni ya gatandatu, Portugal ni ya karindwi, ubushize yari ya munani, Spain ni ya niyo ya munani, ubushize yari ya karindwi, Mexico yari ya cyenda. Nundi ni ya cyenda, Denmark ni ya cumi, ubushize yari ya cumi na rimwe, rero havuyemo USA. Ku ruhande rw'u Rwanda rero rwo rwasubiye inyuma umwanya umwe, kuko ubushize mu kwezi gushize kwa munani rwari ku mwanya w'ijana na makumyabiri n'umunani na karindwi. Ubu rero n'urw'ijana na makumyabiri n'umunani. Muri Afurika rero igihugu kiri hafi ni Senegal ku mwanya wa makumyabiri na rimwe ku isi. Senegal iri ku mwanya wa makumyabiri na rimwe ku isi, icya kabiri ni Tunisia iri ku mwanya wa makumyabiri na gatanu, Algeria iri ku mwanya wa 30, Maroc iri ku mwanya wa 33, Nigeria iri ku mwanya wa 34, Misiri ku mwanya wa 48, Ghana 53, ni mu Rwanda muri Afurika iri ku mwanya wa 34. Muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba, Uganda niyoboye iri ku mwanya wa 86, ku isi iri ku isi nyine naho ku mwanya wa 18 muri Afurika. Kenya iri ku mwanya wa 102, ku rutonde nyine ku isi naho muri Afurika ku mwanya wa 22. U Rwanda rero iri ku mwanya wa 134 ku isi, Tanzania iri ku mwanya w'ijana na 32 na 37 ku isi, Ethiopia iri ku mwanya w'ijana na 34 na 39 muri Afurika, mu gihe u Burundi buri ku mwanya w'ijana na 41 na 41 muri Afurika, mu gihe Sudani y'Epfo iri ku mwanya w'ijana na 65 na 47 muri Afurika. Nibyo rero muri basket ziko shampiyona muri ino weekend irakomezayo. Ariko tutarava muri football gatoya, reka ngiranga abantu bazi ko ku munsi w'ejo AS Kigali zakina na Olympic, umukino wo kwishyura, umukino uzabera harare domicile. Twari kubigaruka tugiye muri Afurika, muri Afurika ngira ngo tubiviro byose no mu Rwanda kimwe nuko na APR nayo rero Fab APR ikomeje gusa nayo irimo igora abanyamakuru kuko basaba kwihisha. Oya, ntabwo ari ikibazo cyo kwipimisha regis, reka tujye tunabivuge. Sibyo, barimo baravuga ngo deadline ni saa tatu ku munsi w'ejo yo gutanga accreditation. Ni saa tatu ku munsi w'ejo ugatanga ibisubizo bya COVID byo kuwa gatandatu. Ubwo nuvuga ngo bivuge ngo saa tatu zuzuye ube wamaze kwipimisha, wamaze kubitanga cy'uwo munsi kandi kuwa gatandatu. Hari ukuntu ubwira abantu uti deadline ni kuwa gatandatu, ariko bakaba babikora mbere y'umunsi umwe. Unabivuze uti deadline ni kuwa gatandatu wenda saa kumi n'ebyiri cy'uwo munsi, unabitange uwo by'uwo munsi, byakumvira na biriya bisubizo biba bimara amasaha nduva ari 48 ashobora kuba 72 abandi. Ariko urasaba abantu ibisubizo ndetse uvuga uti nta banyamakuru dukeneye kuri match yacu bimenyekane. Ibi bijya gusa n'imikino ibiri yanyuma ya shampiyona kunenga umutoza ngo yatoje bo cyangwa ntiyatoje ngo ku ntebe ngo y'abasimbura ngo cyangwa ngo yarariye naho binabera ino ugerageza no guhamagara n'ushinzwe communication tunika abana muri APR ntabwo yitaba telefone. Bijya gusa n'imikino ibiri ya nyuma ya shampiyona. Ubu ngubu nka Kigali yo yavuze AS Kigali birumvikana yashyize amasaha 72. Ibisubizo bimaze amasaha akuraza ngo ibisubizo ngo by'uwo munsi kwa gatandatu saa tatu ndedere ni saa tatu za mu gitondo gute se mu rugo mfite ivuriro ripima COVID. Ngibyo rero ubwo ngubwo rwose ibyo bintu ntabwo bihinduke. Oya babihindure bavuge okay nta kibazo kwipimisha, nta kibazo uzakurikirana kuri interineti kwipimisha nta kibazo, ariko uvuga uti deadline ni kuwa gatandatu saa kumi n'ebyiri cyangwa saa kumi sangane saa tatu za mu gitondo n'ahantu wajya kwipimisha ushobora no kuhasanga umurongo hari n'ababa bataratangira gupima ngibyo rero muri Kongo nabonye shampiyona yaho yasubukuwe batangiye muri basketo baraza gukina no kuno munsi kuko nka Rusizi na IPRC barakina Patriot nta match ufite muri no weekend Espoir nayo ikine kuno munsi na Trente Prise hanyuma aho ni mu itsinda rya kabiri. Itsinda rya mbere ni Musanze na Shooting for the Stars
ubwo indi mikino za ku munsi wejo. So bigarukaho muri Kongo nabonye championnat bagekana bavuga mu matches zigeze zikomeye harimo nk'iya Mazembe na Vita Club z'abakoresha tuzi kwa 10. Match yafunguye naho Don Bosco yatsinze ikipe ya Racing Club do Kinshasa. Ubwo rero ni imwe mu arimo bashyoboshye bagaragaza amatariki agiye akomeye nka sanga Barende na Mazembe, Manema Union na Mazembe. Zo ni matches zigeze zikomeye. Iki nkuri rimo nuko muri Kongo nyine championnat ya subukuwe ni Burundi bageze ku munsi wa ubwo Kongo ni juru ya mbere, i Burundi ni juru ya kane. Mukanya ku isaa 9 nk'ibisanzwe bakina saa 9 Burundi, Bujumbura City irahura na Flambeau du Centre, Royal Domo ya Anvio ihure na Murancia ihure na Vitaro. Na iraba ku isaa 9 niyo mikino ibiri hari gusinde za bejo. Okay, tuzana tuyigarukaho no bundi championnat tuzaba kurezirita kuko ntabwo biracyari kare juru ya kane muri juru ne 30 bakina. Ahubwo nkwibutsa ko Diambarsi igomba gukina na Enyimba. Byatewe n'iki Diambarsi yakomeje ite? Cyambara. Cyangwa nimwe mu akose nibyora? Hari imikino bagomba gukina muri CAF, imikino ya CAF. Wakiriya yo muri Guinea yari. Ari makipe muri Guinea bakinye bagomba gukina Yesu bari ntago basotse. Bagomba gukina ku kibuga kiri netre bagakina umukino umwe gusa. Ntawo kwishyura hari. None se Enyimba yo yakomeje ite? Enyimba bwa yari mu zitaratombowe. Zitaratombowe. Aha twizere ko turi muri Confederation. Niho narinde. Si mu kwa 10 imikino izaba? Ni mu kwa 10. Ubwo rero Yesu Kigali zakina ryari? Ku munsi wejo. Sangahe? Sa 9. Hano ni bishobora tudatindaho kubera ko amakipe akirimo nibihuhu. Za kipe nini zizazamo bukurikiyeho za Kaberikane, za Kabiri, za Enyimba, za Sfaxi, za Saura, za Pyramids, za Vita Club, za Gor Mahia, za Pirates, za Agosto, za Motema Pembe zitegereje round bwo AS Kigali tomorrow. Regional. AS Kigali timo y'umugi. Muri Champions League APR izakina ku cyumweru saa 9 nayo kuri stade bakina n'iyitwipe twa Mogadishu City imaze iminsi 4 iri muri iki gihugu. Ndavuga match zabizi uko yageze kwa gatatu. Ku cyumweru saba yaramaze kumenyera. Iri kuba kuri La Poche Hotel. APR nundi zabidafite umutoza Adiri nta gihindutse. Ubundi se ibi papuro imaze iminsi bisirikira. Ariko se birabe. Ma pro nazo ziriye hit, ma pro zubawe. Presidenti burari ikintu kimwe nibaje. Sibyo ko ntabwo byagombye kuba ari impakazo ije ifashe umwanya abantu nibamenye ibindi bintu biri kuba. Kugeza naho no. Se bamenye n'ikipu kwihagaze basi. Sibyo. Katureke ibintu by'impapuro nibyo byafashe. Ese akina gute abakinyi bagaze na muntu uri kubireba. Abantu bose bari kureba impapuro ibintu by'amarisanse nibyo byafashe umwanya munini. Ahantu hose uri gukara. Ugasanga nka Desire ngo aribyo arimo kuvuga nawe. Urumva? Reba Desire abantu twariganye. Desire afite diplome. Wowe umugani so afite diplome. Yo gutoza Desire turamwubaha nk'umuntu legendaire wakinye umupira ariko ibindi bintu nareke kubyijandikamo ntibimureba. Asa umupira w'amaguru mu Rwanda ku mpamvu zitamuturutseho aba legendaire barajugunywe ari muri abo. Deje. Hari abantu rero yiyakire. Nagira ubwoba ko bira bintu shobora kuba ari ibicupuri. Kuko bavuga ko iri lisansi iri advanced ya UEFA. Ni burani yo mu Bubiligi ubundi ikorerwa mu Bubiligi. Barekeye kuyitanga muri 2018. Ubundi ngira lisansi yahabwaga nyine ngo umuntu utarakina. None agakora n'undi mwaka kugira ngo abone iki? Abone A ya UEFA. Umva, ikibazo si nizo mpapuro. Umva se hano uvano binyuraniye. Nanje nicyo ndiye. Urumva ahantu binyuraniye. Hari yaje igaragaza ko 2017 yarafite UEFA A. Urumva? Irangiye 2020 noneho bamuhereza agiye kurenovira bura nyuma y'imyaka 3 lisansi. Jerry Sansen zayirebera kuri Sfaxi ni wagira amahirwe bakunze bamwitwara Disael. Noneho ntabwo ndeba lisansi y'impapuro kibuga hariya. Ari advanced diploma. Nonese na Gor Mahia yari ntiyayitoje. Ikibazo ni umusaruro mu kibuga kuko sinzi niba lisansi uyitanga ategeka ko umutoza kibuga niba kibashe kuba afite akadirishya yanyuzemo akicara ari ahantu ibyo ntacyo by'ibyangombwa tubireke nagaragaza umusaruro. Ikibuga nicyo kitegereje, ikibuga cyo ntikibeshya, ntikizana impapuro zimwe ngo ejo kizana izindi. Icyo kibuga kivura ni kinyakuri cyane. Faba afite amakuru ko ngo match yo ku cyumweru azayitoza. Nari nabyumvise gutyo. Nabyumvise. Mahushuka ko mukabari. Fabusa ajya mu kabari n'umubeshye. Ubwo rero izakina ku cyumweru. Twareba no mu yandi makuru. Izakina ku cyumweru. APR Football Club bishobora kuvuga bati ese hanirahikura batitira bavuga ati rwose yaba ari igiye bandi bakabate siragenda igiye he kwa Etoile du Sahel kubera nezi saga n'iki n'iki na ziri tatu maze imisi tumenya bigaragara ko urwego rw'umupira wacu APR byitwa kariyoboye ku ruhembe ruri hasi cyane.
Mbenshi rwo no kuyigira ku mavi hubwo niramo kirenza hane twari dusaye ritazayikosora ikayituma kuba so kuvanga kujya ku mavi ku kipe yo twa DC ya musi yakomeje oya mavi nahera aha kuvanga no mavi kuva ko no mukina mugadishu byasa naho byari bitungwanye kubona none bafana peri bitwa ba Emerien umutega rugo n'abandi mufata iryiburyo n'ahantu hatari umupira bashaka kwashiga hafi kamwe nyega ko urwego rw'umupira umuntu wese ararifite urwego rw'umupira mu Rwanda mu Rwanda ndase nabaga bafata iryiburyo rugenda rugabanuka umunsi kunda ariko abantu ntibayibone kuko narebye sanga tuzayigaruka shamana ya mureke nyamara ejo Europa League yakinwe ariko wari kureka tukavira rimwe muri Afrika ari ari rushanwa riri kuba rya Aisha Buhari ryatangiye kwa gatatu Nigeria ikubita Mali ibitego bibiri ku busa Maroc itsinda Cameroon igitego kimwe ku busa uyu munsi rero hari match ya South Africa ihura na Ghana bimwe wabazaga ngo banyama ngo igiye banyana yari iri kwitegura rino rushanwa ariko ivuga iti ubutumwa tugiye kubayera hano nubabere kuko tuzatumeze pfiriya muri Kosafu ya harimo rero amatsinda abiri harimo Nigeria Maroc na Mali ya kabiri mu Cameroon South Africa iyo iri bukino uyu munsi yindi mikino izakomeza ejo tuzagenda tubakurikira Europa League na za conference rwose biracyari mu mibyuko tuzagira ko bigenda bifite conference nabonye Tottenham yagayitse ijya kunganya yabanje bitego ariko haracyari kare hariya muri Europa League naho nabonye Leicester City inganya na Napoli ndagenda cishije amaso mino weekend isanga nta match ya hatari iri muri championnat Bayern Munich za cyane na Bochum nagiye mu Butaliyani isanga match iri miremereye izaba ku cyumweru Mirasi kina na 19 ni ryari ni ku cyumweru Mirasi za bikina na Juve si match ikomeza ku cyumweru 2:45 eh ku cyumweru abakunzi ba champion italiani Mirasi Juve mpavuye nikoza chez Paris Saint-Germain sanga mu ino weekend za kina na Lyon ni match ikomeye nanone kuyo sayo ku cyumweru uva ku cyumweru abantu bazara match zikomeye mu Butaliyani za rwambikanye Mirasi Juve Paris Saint-Germain kina na Lyon kucyumweru eh 2:45 ari na match ari ku mugongeze ikomeye Tottenham na Chelsea 11:15 mutwe tujye kujyaho nyuma yo muri Espagne na Real usanga Barca zakina ku mbere na Osasuna Real zabiri kwa Valence muri Espagne kuziza Valence zisigaye ku izina yego na Real bazatana kuri Mestara Valence na Real ku cyo cyumweru ku yose aho bavugaga ku cyumweru ko mbona ruhari match zikomeze cyari match zikomeye cyane Valence Real saa 3 kuno vizaza nyuma ahubwo warutubwe mu Bwongereza tubwira imana nabo bafite iyo match mu Bwongereza baratangira uyu munsi turune ya gatanu umunsi wa gatanu wa champion Newcastle iraza kujya mu kibuga ihura na Leeds ku saa 3 ni match itancira ishati none wo match zakomeze ejo samedi Southampton ihura na Brentford Burnley ihura na Arsenal ku saa 10 iyo match imvuze ejo ya Southampton izaba saa 7 n'igice Burnley na Arsenal Arsenal hano ikubita umuntu gihe niki kwa Burnley akintu mwijeje ku saa 10 Liverpool imanuka mu kibuga na Crystal Palace ku saa 10 nanone nk'iyo saa Manchester City na Southampton ku saa 10 nanone Norwich City hura na Watford ku saa 12 n'igice match zaziri gufunga iyo samedi Aston Villa na Everton abakunzi ba Man U bazakina ryari na Cristiano wabo ku cyumweru sangahe Brighton izakina na Leicester City saa 9 kuri iyo saha nanone Cristiano Ronaldo amanuka mu kibuga na West Ham ubwo ni Manchester United na West Ham ku saa 9 saa 11 n'igice ku cyumweru wambikanye hagati ya Tottenham na Chelsea derby Londres ku cyumweru wahera kuri iyo ya saa 11 n'igice Tottenham na Chelsea uhita ujya muri bya bihugu ikirangira ujya muri Espagne kwa Real cyangwa ujya mu Butaliyani kwa Juve na Mira cyangwa ujya mu Butaliyani kwa ku France kwa Paris Saint-Germain ndumva ari ibyo maje tuzagera ko izino championnat ziburayi ariko nibutsa mwese mudukurikiye ko hari abantu b'umwuga mu kujyanye no kwimura abantu n'ibintu mu gihugu hari hose bitwa Jack Safari Limited nimero abone 0785 00555 Jack Safari Limited icyo wakenera kwimura icyo ari cyo cyose baragifite abagabo cyerekezo twareba no Moap product iyi ni product zazanywe na New Hope bazanye Moap lotion amavuta y'amazi Moap gel ni gikotori na Moap air relax nayo mu mutwe bafite n'umuti w'amenyo bafite na shampoo ebana abagabo bafite ibikoresho byiza cyane Moap mu gihe gusa umugurira amavuta irahari n'uyihabura uzimo kujya kugura hakurikiyeho ariko nawe uyacuruza wahamagara none nimero karangwa nimero 0787 731 7422
itunyarukira nega soje uvuye kugura mowa pumaze kwisiga ukarabye usa neza ugahita usohokana umuryango wawe ugasohokana na sheri wawe se biracyabaho biremewe ta gusohokana na sheri uko se we nca kumunabaze kugusohokana none bikomeye umuntu wibitseho vugisha kuri patosi yigaragaza patosi namubwiye ngo ajye gufata na jazz bikamunanira ubwo urumva ibindi yabishobora uyi ibindi mvuze nuko nsohokana na ibindi mvuze uzamere nka Nga Johnny Terry Johnny Terry wari ufite umusheri umusohokanaga niwe hari umukinyi Terry yafashe wa ndera umusheri wa Noah Bridge wakinaga muri oya hari usohokanaga Terry ataravamo umukinyi ku ndi Terry hari umuntu muri no minsi kandi yagize anniversaire umukinyi cyane ya ubwo rero byo twe tubikomeje kuri Novaland Hotel hotel nziza cyane y'icyerekezo iri gasogi I hotel rwose maze kuba ubukombe tumaze igihe tuyivuga hano heza cyane mu kayaga ukeneye ibindi bisobanuro ukeneye gutanga komande ukeneye kwakorera ubukwe n'ibindi byose wahamagara kuri izi nimero 0788 47 2028 ukajyayo wambaye aka jazz keza cyane wakuye muri hotline hepfo ya bese karigaragaza wambaye n'amati bafite amati ariko wabonye amatriningi bafite meza cyane uri kimwe ukuzambara muri weekend bimwe abantu bavuga ngo umuntu ngo arambara ngo congo ngo niki wapi ambara triningi yes ubwo niyo gahunda ya weekend mu mikino igiye inyuranye kitse no rufite inkuru yanyuma tugusoza kugira ngo dash dash nawe atugezeho inkuru yanyu mahubwo amugani ne nibagiye kubabwira ntago turi kukumva urwanda rwasezerewe muri ya mikino yo gushaka itike gikomeye cy'isi muri cricket muri cricket ejo rwatsinzwe na Zimbabwe bihanganirira atsinze rwose Tom Transfers tumuze tubahe amamodoka meza avuye Burayi na za Korea na za Japan za Canada hose munyuze kuri washata akadomo Tom Transfers akadomo rawa urirebera iyo ushaka yakoze cyangwa inshya wabonye se ko abagande bageze iwabo bavuye hano mu Rwanda bishimiye ko batsinze u Rwanda wabonye bavuga ati rwose icyo twakigize cyo muri ko ba okumuna ba okero nabonaga ebane imiryango yabo yaje kubana tubashimira mwese rimwe rimo dukurikiranye mu byoro tugende tubagomba ariko weekend yageze ni kwa gatanu nutaha uhitane umugati w'igihozo supermarket no mugati wa mbere ubu ngubu uryoshye muri iki gihe pimikiro hari marembo ya kiki mirongo urubizi pimikiro nange ndabizi no mugati munini cyane umeze nka nka bisi umugati wari munini ni cyane umeze nka ushushanyije nka gatagisi ubwo rero bubahwe igihozo supermarket abanyamahoteli amarestora mugende babahe bikoresho barimo amafirigo n'amakonjerateri ajyanye n'igihe amashyiga ya kijyambere mashine zikora za pizza amawayi na marikeri nta kintu uri bubure mu gihozo umuntu uzajya akavuga ati nari ngiye gushaka mu vero ndayibuze nari ngiye gushaka amameza cyangwa intebe zo mu rusengero ndazibuze abageni nibanyarukire abageni ku munsi wa nyuma bariruka bakarwara umutwe bakagira stress kabona mu bukwe mu gitondo amaso yatukuye bajye bajya hari ahantu bicare baba parkingire igihozo sasaho kiba hano imbere ya kiye mu marembo ya kiye hari parking nini cyane hari igaragaza usko nagiye yo ngewe ntarebye kuri no nahamagaye nagenda nkamenya nawe ntabwo nigeze nkubaza gusa nagenze ndeba imbere ya kiya hano hanini bavuga batangara mbona ni ahantu honyine kuva hano iremera ukagera nta kintu kitariyo ngo amarikera amawayini ibintu byose inyama amasosi so amapizi biki byose babyuzuyemo bagukatira nta hantu nijyanye nakubajije bubahwe naho ndi muntu zayo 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 Bubahwe.